Ibihe byiza abakurikiye BTN TV aho mwerereye hose ikaze mu kiganiro BTN Morning Live uyu munsi kwa gatatu itariki zo ni 20 z'ukwezi kwa 9. Umunsi rero mu kiganiro tuza kuza kurebera hamwe insanganyamatsiko ebyiri zitandukanye. Tuza kuza kureba ibikorwa remezo kuri ubu ngubu bikorwa ari bya leta ariko bikaza kuza kubangamira abaturage mu gihe n'ubundi imvura ibitangiye kugwa. Twarebeye hamwe igihe hubatswe ruhurura cyangwa se n'ibindi bifata amazi cyangwa se n'ibindi bikorwa remezo ariko ntibirangizwe cyangwa se bikubakwa nabi cyangwa se hakagira ibindi bintu byahakorerwa ariko ugasanga mu gihe kimba cyangwa se mu gihe runaka umuturage niwe ubaye victime cyangwa se uturiye aho ngaho niwe ugize ikibazo. Turaza kuza kureba icyo rero ubungubu abaturage bivugaho ndetse n'icy'ubuyobozi bubivugaho. Tuza kuza kureba nanone mu bijyanye n'ubuzima rusange aho hamaze iminsi havugwa inkuru z'abantu baburirwa irengero ariko bakaza kuza kureka cyangwa se ntibaze kuza no kuboneka. Iyo bibaye rimwe ushobora kuvuga ngo wenda ni ikintu cyabayeho gitunguranye ariko bibaye kabiri gatatu usanga biteza nanone ikindi kintu cyo kwibaza haba habaye iki ese bigenda bite n'ibindi bijyanye wenda no kuba hari ikindi kintu kirimo kirakorwa ariko nanone nyuma bikaza kuza guhabwa umurongo bikaza kuza gusubira mu buryo. Ntabwo ndi njyenyine ndi kumwe na Jonathan Nikiza ndetse na Joseph Niyonzima. Turi kumwe rero na Asante Tangawiziti. Mbibutsa ko iki ni ikiganiro mugira mu ruhare muhamagara 0786686503 kuri Facebook na YouTube ni BTN TV Rwanda. Turagaruka mu kanya. Meze ute? Neza. Uyu ni uwa gatatu kimwe tukigezemo hagati. Uwa gatatu wageze buri gihe nari kuvuga. Ndanaryama nkanasinzira buri gihe. Wumva? Ugenda ndaryama nkanasinzira. Akavuga ati cyumwe ingeza hagati. Yego. Gore ni tariki 20 n'ubundi. Iminsi 10 isigaye gusa inziri. Eh. Harabura 10 gusa tukaba dushoje uku kwezi. Ni ukuvuga ngo rero kuri uyu munsi kwa gatatu n'ubundi ngo turatabwo kubivuga n'ubundi icyumweru kigezemo katikati. Aha ngaha ni hahandi rero ukavuga uti nakoze iki, nari niyemeje iki, bigeze hehe, ndabigorora gute. Iyo ufite akazi ho biba ari ibindi bintu uravuga ati icyumweru kirarangiye ngiye gufata ikindi. Noneho iyo ukwezi kuri hafi kwegereza ko ubona Sipiriyani tangira kwibinjira mu tangira gukora ukavuga atari ko kamimu nange nsije umusanzu nibura bazampemera cyangwa naye bagiye kumpereka ndibi ko nange nahisha agaciro ubu ngubu ho ni kujya ku mashuri abakozi benshi bari gusaba ngo bazaduhembe bazahembwe mbere yuko abana bajya ku ishuri kugira ngo ikorere yo ikunda kugorana cyane cyane ari itangira ry'umwaka w'amashuri ababyeyi barugarijwe wabimenye se wabimenye bakuru mashya oya wa muhungu witwa Kazungu Denis burya ngara abakobwa yatekaga ibyo je Fabien arabimwe ndambwa Fabien wa babariye abakobwa yatekaga dosi igeze kure ariko ngo abakobwa biri yatetse mu isafuriya leka kabateka bikaraya abateka yamaze kuba abantu 14 ariko babiri ngo barabatetse okay amaze kubateka byagenze bite ngo kugome gusa ntabwo baryaga kuko yababaye n'umukare ni bare abaye arya abantu yabatetse mu buryo bwo gusibanganya ibimenyetso yabatetse ubugome tu tuzemburuma n'ubugome gusa twasibanganya ibimenyetso n'ubundi inyama ko zaboneka n'amagufwa ko yaboneka birangiye abivuze ni muri ibintu by'akazungu birakomeye by'akazungu byate abantu ubwoba uba mukobwa akobwa abandi bicuruza kugira ngo mubwire ngo tugende tujye kwisahidira akubwira ati reka tabari kazungu ni ukuvuga ngo nyine hari ikintu yetera none muri societe twari tu bon ntago twavuga ngo twatwimereye neza 100% ariko noneho hari ibindi bintu ase mwarumeze neza nimba yafataga abantu bajya kwicuruza akabica urumva hari abakora ako kazi ko kwicuruza bagendaga bakagaruka bakagenda bakagaruka bakagenda bakagaruka kuri iyi shuri avuga ati ndagenda ngiye hehe cyane yuko nubundi ahantu ubugiye ntago ubuhazi yego ni impanuka yagusanga mu rugo yagusanga no mu nzira kandi umwuka wera yarabwiye ngo sinzahora ndohanya namwe hari byaza byaza nagira avuga ati narababwiye mwanga kumva ariko inkota igiye kubarya ku buryo wakica abantu 14 nabo nabatetse Jonathan eh buriya hari ushobora kwihana kubera kazungu wajya gusambana nijoro cyangwa ku manywa akavuga ati ntawe ngiye kujya gusambana ntazi
cyangwa ngo uhure n'umugabo utazi cyangwa umugore utazi buriya hari ibintu biberaho kugira ngo bitwigishe byanga bikunda hari bibaho bikatwigisha hari bibaho bikatwigisha imico mibi imico myiza ni ukuvuga rero ngo umwese wakoga bicuruza ntabwo amubwira ngo tugende atakuzi kireka atarabonye inkuru ya kazungu ahubwo suretse n'abicuruza n'abagenda baba ndi bisanzwe ujya gusura umuntu kugira ngo biracyakunda ko n'ubuzi hari igihe si ntawe ndi buvugire ngo ndi umuvugizi we ariko uri kuganira n'abantu usanga hari ikindi kintu cyahindutse nijoro Fabien yamaze terasa atubwira ati buhari n'abakazungu b'abakobwa nyabo namwe abahungu mwe murarye muri menge nigeze mbona kuri social media umuntu yashyizeho akantu aravuga ati atari kubundi wa musore we yutumiye umukobwa mu rugo utazi ugakinga ukazamura volume ugashyiraho n'amarido uwo muntu akuriza ugapfa byagenda bite burya ni nk'uko wakingira injangwe mu nzu ugashaka kuyihondagura irakwica byanga bikunda uwo muntu aramutse ari wuhindutse uwo ngowe wizaniye tureke wowe aramutse ari wukugiriye nabi ariko hari igihe akinga avuze radio yazibangatanye ibimenyetso nyine abona uburyo aririmbisha ariko nyine bihindutse wa mukobwa akaba yazanye inkuru byose yagize ngo urabitekereza ubitekereza wabonetse kazungu ariko atabonetse kazungu wumva ko ibintu byose bishashagirana riza kandi kibaje kera mbwa ati nibarizaga ndanigendeye atari ko ubuge bumenye yuko byanze bikunze ayusha kwizanira ikishe bo hari bibaho nibyo nakubwiye kugira ngo bitwigishe uwiga yarize ari umusore wambwiye ati burya ngiye kuzana indanya njyana mu ishyamba akaba ariho tujya bakagira ngo turi muri natire mu ishyamba te mu ishyamba bakagira ngo ari muri natire yakoko tinyijyana mu ishyamba cyangwa ajyana muri dushe bakagira ngo turi koga kandi ndi kwisayidira ubwo rero ngo isi iragenda ihindura ari umuprofesori ajya kutubwira ngo wakati unamabawa igihingwa gifite amababa kiraguruka ni ukuvuga rero ngo igihe kiguruka ntabugurukana nacyo igihe kiguruka ahubwo nawe ugenda nk'umunyabwenge kuko biriya tubwira ngo mugende nk'abanyabwenge kuko iminsi ni mibi mugende nk'abanyabwenge kuko iminsi ni mibi ukurikiye televiziyo iryo somo arizi wenda mugende nk'abanyabwenge kuko iminsi ni mibi ushobora kubona muri kuganira niwe mpyisi ushobora muri kuganira ngo ni mwiza niwe yuda waguhemukira ubona muri kuganira niyo mpamvu mu minsi y'imbere uko abantu bazatinyana umugore atinya umugabo umwana atinye se umugabo atinye umwana kuko abanzi bo mu rugo nibo bazaba aribo ba mbere kuri wowe abanzi bo mu abantu abo mu muryango nibo bazaba abanzi bawe kuko nibo bakuzi iyo hari umuhanzi wari imyungura afite yako njye yo haduye wako urumva rero ni ukuvuga ngo mugende nk'abanyabwenge kuko iminsi ni mibi ahangaha niho ubona ukitekerezaho ukibaza uburyo isi imeze ukibaza uburyo cy'amaherezo yayo ariko ntubone igisubizo yego niba umuntu ashobora kugenda gutya twanabigarutseho mu kiganiro cyashize ubushize turi kuvuga ngo leta umujyi wa kigali akwiye gushaka uburyo cy'umuntu aba mu mujyi wa kigali azwi yimuka akamenya aho yimukiye edaherejo ninjye mu nama mu mujyi wa kigali kuko ejo hari inama n'abanyamakuru saa munani ngira ngo saa saba saa munani iki kibazo nzakibaza ningira imana yo kukibuka kuye wacyandika n'ahantu ngira nkabaza iby'aya mazi ari gusenyera abaturage kuko imvura ntabwo ya imiti yaramaze kutubwira ko imvura izagwa umujyi wa kigali aricyo ari gukora n'imirenge aricyo ari gukora igakora imiganda igasibura aho amazi ashobora kunyura n'ibikorwa remezo bitara tuninjira no mu nsanganyamatsiko n'ibikorwa remezo batangiye gukora ariko ntibabirangize ubu ngubu birimo birabangamira abaturage si n'ibikorwa remezo hari n'abaturage ubwabo bari kubangamira bagenzi babo nakubwira ingero hari ku gisozi ejo remi yadukoreye inkuru ariko nyuma yaho nabwo umunsi umwe c'était lundi y'imvura yagwaga cyane hari kuwa mbere hari abandi bo kuri kafe bampamaga bambwira ati ubungubu umuhanda bakoze utumye ibintu byacu bijya mu nzu mfite amafoto noneho ukibaza hari abandi bari hariya ku gisozi bavuga ati amashuri arimo n'umujyi wa kigali waje mu mvura ejo bundi iri kugwa nabwo n'ubundi bareba ikibazo aho kiri se ikibazo ni ikihe ese inzego zo zitanga amakuru inzego z'ibanze zitanga amakuru ku gihe ese abantu baragiye bararangaye gusa niba umuntu ashobora kuza agacukura ku baturage aho nk'abaturanyi abaturanyi bakagira ubwo barara hanze icyumweru cyose kuva kwa mbere kugera kwa inkuru waza kuyibona yarimo aho ngaho hari ubuyobozi bw'umudugudu hari ubuyobozi bw'akagari hari ubuyobozi uretse ko umudugudu yari yambwiye ngo uyu muntu ngo arananiranye
niko mudugudu nyanyi ibwire turi kuganira bisanzwe harambwa ati umuntu rwose wateje abaturage amazi yarananiranye akomeje no mumvugo ye ejo yabwiraga umunyamakuru wacu Remi cyangwa gana n'abaturage umva ari umuntu wifitiye confidence utamenya hivu reka confidence wayigirana uburenganzira bwa ariko iyo hajemo uburenganzira bw'abaturage nawe ubutangiye kurengera imbibi zimwe na zimwe naguhaye urugero rw'irubavu rwa Yankuru Jacques yakoze umushoramari yaraje agura ikirombe icyo kirombe yaguze hari harimo abaturage bashyinguyemo imibiri y'abaturage batuye aho ngaho barambwira bati nibyo uri mu kazi waraguze ariko se harimo imibiri y'abacu kuterama imashini urazamura umuntu kuterama imashini ukazamura umuntu baricara bajya kuri inama n'abaturage n'ubuyobozi imibiri bayivanamo bagena mu rimbi rusange imirimo y'umushoramari irakomeza ndaga abaturanye bujya ni inshuti ya gato ndamikubwira burya uje gusiza ahantu hasanze abantu ugenda gahoro gahoro kuko muzabana nibo muzabana aho ngaho aruta wa muvandimwe mwawe wasize ngiye kure aruta mama wawe mutari kumwe kuko ni inshuti ya gato yutangira kuza ukabahungabanya buryo utangiye ubuje gutura nabi kandi abaturage cyangwa se abaturanye nibatakwiyumvamo simanye ko bizakora ngo bizaza bo Kigali yo iteye ukwayo kutakwiyumvamo no kwiyumvamo kuko umuntu abyuka agenda ajya gushakisha ariko ari igihe usiga abana wabonye inkuru ni kuri TV1 TV1 yari inkuru nabonye y'umugore wabyutse ajya gushakisha nimba ari mu majyepfo akingira abana mu nzu haza kubaho impanuka y'umuriro ni TV1 hapfuye abana babiri hapfuye umwe babiri bari mu bitaro urumva iyo ni ya mibanire y'abaturanyi ni ukuvuga ngo ubana neza n'abaturanyi nta kikango kirungu baraza kubaroga nta kikango kirungu baraza kubafata ku ngufu ushobora kubasiga mu baturanyi ariko uramusiga mu baturanyi nibyo mpereyeho none ahangaha swate baramufata ku ngufu swate baramuruga swate baramwigisha amagambo mabi wowe uhitamo gusiga umwana mu nzu kuko isi yabaye mbi nyine urumva rero harabagiye bavuga uriya mugore ngo kucyakingiranya abana mu nzu ni uko isi iri kugenda ihita ujyana none ko ntawe yari afite gusigira umwana kandi agomba kujya gukora amafaranga yari yateganyije yuko n'abana baza guhura n'ibibazo nubwo wavuga ngo mujye mwita ku bana cyangwa se mujye mubungabunga ubuzima bw'abana ikiri bumwe none se uwo hano hirya we ntabwo umwana yagiye ari gukina n'abana akagwa mu kizenga cy'amazi agapfa hano za Kinyinya none se yari yabiteguye biriya byo ni impanuka ngiye aho rero niho rebuka reba rimwe na rimwe ugasanga hari nabwo nongeye mbona inkuru nimugoroba kuri TV1 irambabaza mu gihe abaturage bari gutaka ko inzara iri kubarya abandi bashize biso nimba ari muri ngororero nimba ari hehe baranduye amashu yaragiye kubumba ubahinga ibigori nabonye inkuru irambabaza numva ngize agahinda nkurikije ibyo nandimo nganira n'abantu bahinze amashu umve n'ikiganiro twagize ikiganiro twadufite niyo cyarambabaje cyane abantu bahinze amashu bari kwirwanaho bahingamo n'ibijumba none ubu abategetsi baraza bavuga ati muvane mu pumbafu yego bavanamo none nabonaga guverineri mushyashya arimo aravuga ati gukurikirana abategetsi babikoze bizabagireho ingaruka ariko sinzi igihugu cyacu gifite ingorane yo kugira abategetsi bamwe badashishoza ubundi iyo uranduye amashu ari kubumba ageze hariya uri igikenya burya kikenya ariyo niho urebuka ukareba inzara abantu bari gutaka inzara iyo barindira ayo mashu n'ubundi kabanza akavamo yego hamara kuvamo bagashyiramo ibindi bintu kuko buriya Jonathani iki gikombe kirimo icyayi kuko ngiye gushyiramo amata nkimennye mba nkoze amakosa mu gihe hari uwakinywa sibyo yamara kukinywa igikombe nkagishyiramo amata cyangwa nkashyiramo n'ikindi nshaka gushyiramo ariko ugifata nka kimena ubu ni ubwangiza ngo batangizaga umwaka w'ubuhinzi noneho ushyirwaho n'abantu leta ibashyiraho pressure kuko guverineri agomba kuza gutangiza umwaka w'ubuhinzi aho ngaho baravuga ati nibasangamo amashu bagasangamo ibijumba bazatugwa nabi babwira abaturage ati murandure yego Oro nabona guverineri ari kuvuga ati iyo mumenye ko ahantu meze gutyo mwari kubwira abaturage ntibahinge ntibaterimwe iyo myaka ariko twese tuzi ikibazo dufite mwino minsi cy'inzara ruri hose cy'inzara ishu nziza nibura niya 600 500 nabishigeze noneho ruwa ngo aba bahahira hano inyamirambo hano mu biryogo na za nyama batagiye muri ari amasoko manini ishu na 800 baguhagarara ku mutwe yatangaga ubwo butagiye gura ifunguro nabonaga umukecuru umwe ari kuvuga ati ngiye ubu mpombye 400 bampombije 400 kuko babonaga ari ahantu hanini cyane kwibaza aba bantu ese nimuteze igihugu ingorane nimuteze igihugu umwaku
kuko burya yuhimukiye abaturage imana ikunda abaturage cyane mujye munabimenye kuko buriya sinzi impamvu mutabona urugero genocide yakorewe abatutsi ari igihe umuntu yavuze ati turamara abantu ntabwo ushobora kumara abantu abantu imana yaremye ntibishoboka ntabwo ushobora gutsimba abantu imana yaremye nta n'umuntu ufite umugambi wo gutsimba abantu imana yaremye ntabwo bishoboka kuvuga rero ngo iyo utangiye guhemukira abantu ukabona abantu benshi barababaye nibwo imana ikora ibitangaza kuki mushaka guteza igihugu ingorane aho niho abaturage bataka twaguriwe n'amazi twagize gute ntagira umutegetsi batabara niho abaturage bataka twabuze serivisi ntagira umutegetsi batabara kandi ubu ngubu tuvugana hari gahunda ya paka ibintu paka irimo irabaza abo bayobozi n'undi mwaka izagaruka kandi bimwe biri mu byo n'ubundi abaturage batatse yego ubuyobozi nibugira ikintu gukora umuhanda ntibawutatse barawutatse isoko ntibaritatse rya rubavu isoko ntibaritaka bararitatse rubavuje niba turaza kuza kubanyira wenda mu gace ka kabiri tuze kuza kureba urebe nawe uburyo abantu bifata kandi no paki ntabwo irangiye ibyo byo kurandura imboga n'ubundi ushobora gutunga iyo turushye ikavuga ati mwarandura imyaka y'abaturage wasobanura iki n'ubundi nubwo turi kuvuga ngo paki ejo ntibabe muri rubavu mukanya uraza kuza kureba umunyamakuru wacu arimo kuvuga ati yavuganye n'abaturage bahariya kuri ubu ngubu bataka ikibazo cy'ubushomeri ndetse n'inzara ngo nabonye no muri Kenya naho burya ibihugu birasa nabonye abantu bari gutaka ati turangije kaminuza ariko hariya ho noneho ni ubuyede ariko siko nabonye abishwa banjye bagiye gushaka y'ubuzima urumva nyine ni nk'uko hari abandi banyamahanga baje ahangaha nabo baje gushaka iyo mirimo hari abagize amahirwe bakayibona abandi bakayibura ariko ni ukuvuga ngo nka bariya iyo bavuze kuriya baba bavuze mu izina ry'igihugu ariko none se Jona ntiwavuye hirya iriya mu rugo kazi n'ahangaha hariya ho nahavuye kera nkiri n'umwana bivuga ngo hari abo wasanze i Kigali urushije kuba uriho ari abanyakigali sibyo kandi waraturutse hari wewe bakwita umukuyakuya sibyo ni benshi cyane abaye namaze kuba kavukire nanjye ubundi kavukire imyaka 20 muri Kigali uwabaye kavukire ni 65 surumva nari kavukire ahubwo ni 30 ibura ni ukuvuga ngo rero hari abi Kigali bakubiswe bariwe kuko ibyo bivuga ati bameze nabi hari nawe waje ubasanga muri Kigali abantu b'i Kigali benshi abenshi barusha intuza barusha imibereho nka biriya bivuga ngo abishwa bawe bagiye muri Kenya babasha kuba bakora bakiteza imbere bo niwacu cyangwa buriya haba amafaranga umuntu wandi yaje kuhashakira amafaranga arayabona ariko twarahavuye kuvuga rero ngo aho ugiye niwe ushobora ni by'umusilamu yigeze ambwira ati iyo uvuye iyo ugiye gushakira hamwe akanga ujya ahandi ugenda ahandi kuko nyagasana afite imigisha ahantu henshi iyo ucuruza ibintu bimwe bikanga ucuruza ibindi nyagasana utaba ufite iyo mpano yo gucuruza ni ukuvuga ngo niba ucuruza wenda alimentation igahomba ushobora kujya gucuruza imodokari birashoboka ashobora kuba ari impano yawe ikindi kandi hari n'ibyo usanga abantu impano y'ubucuruzi batayifite Jonathan umuntu umwe rwose ubucuruzi bwaranze ashyira amafaranga bigashya urareba ikindi kintu gishoboka ko ntabwo abantu bose baba bacuruzi aha twinjire mu nsanganyamatsiko yacu nyirizina ejo ubwo twagiye kuko urumva twe turimo turareba mu bikorwa remezo hari ibikorwa remezo bikorwa ugasanga Jonathan bibangamiye abaturage ugasanga nyine umuntu kuba ari hafi y'aho ngaho ibintu biri kubera arabangamiwe ejo turikaga umuntu wari urimo gucukura yasize ashyize abantu ku kadu yabanegetse ukavuga uti turetse n'urutuye hera hejuru yuko yahanuka akagwa hano hasi akaba yagiye cyo cyangwa akaba yanapfa n'urimo urahakorera nawe arimo arahura n'imbogamizi kuko uru rukuta ruramutse rumanutse rukamugwira wowe ubwawe ejo uravuze uti na nyuma y'uko ibyo bintu byabaye n'ubundi abantu bakomeje kwiramata yuko ibintu bitameze neza nifuzaga yuko wenda unyemereye twabanza tugatumikira abadutumye yego kamara kubatumikira ariko ejo hari itangazo nasomye bijyanye n'amashuri ryuko stade ya Pele Stadium itazakoreshwa mu kujyana abanyeshuri ku ishuri ejo abari kuzamukira kuri stade regional cyangwa se Pele Stadium ahubwo yuko bazagurukira kuri iyerika ngira ngo ndaza kusoma mu kanya ubwo ni iwacu igasaba ku Gisozi ariko ni basigaye banahagurukira ni basigaye baninjirira kuko n'ubushize niho batashye n'ubundi ariho berekeza ndumva naribonye kwa Alain Muku nimba ntibeshye barabimenyereye kuko iriya stade ntabwo bakiyikoresha banataha niho bageze kuri iyerika banagenda ku ishuri niho banyuze kuri iyerika barabimenyereye nanjye ntabwo nari mbizi ubwo rero wenda impamvu bashyize hanze ni ukongera kwibutsa hatagira umubyeyi uvuga ati wenda umwana yabaye ni ukwibutsa iyo mashuri yafunguye ari ku Gisozi tuba turi
impuzamahanga nukuvuga ngo urwibutso rwarusurwa yereka isurwa abari impuzamahanga ubwo n'abacuruza ku gisozi uretse ko n'imodoka zidahagarika abanyeshuri zihita zibinjiza mu muri yereka kugira ngo abana bataza kugira saki saki yo kujya kuzerera bahita babinjiza nyine bakajyamo bamara kujyamo bakagira buri muntu bakamuha imodoka igomba kumujyana kuko ntabwo abana bacaracara hirya hari ndumva bose baba bafite gahunda imwe kujya kuyobora ku ishuri ubu rero turi kumwe na Almaha Group abangaba rero n'abatugezaho Sano Smart TV nkuko mumaze kubimenyera ni televiziyo nziza kandi televiziyo kuri ubu ngubu zizewe zifite rero iterambere harimo YouTube harimo Netflix byumvikana yuko harimo na internet ari nayo mpamvu rero niyo televiziyo yonyine ukwiye kuba watunga muri iki kinyejana hamagara 0788 0590 0788 0590 0579 nari mbikomojeho mu kanya avuga ni abanyeshuri ku munsi w'ejo barajya ku ishuri nyabuna mukomeze kwiyandikisha nubwo ishuri rigiye gutangira duherereye rero turanyura muri Rurihaya Institute of Health nkuko maze kubimenyera maze iminsi mbabwira ibijyanye n'amashuri ishuri rero nta rindi ni Rurihaya Institute of Health iringiri rero ibafasha kwiga ibijyanye n'ubuforomo ndetse n'ububyaza cyangwa se ubuforomo muri rusange waduhamagara rero kuri 0788 8 4 4 7 cyangwa se 0781 8 5 0008 twandikire ku posta yacu ya Kigali Rwanda 12 85 bibutse yuko harimo rero kwiga general nursing ndetse na midwifery hakabamo na advanced diploma ndetse n'icyiciro cya kabiri cya kaminuza kuri mwebwe rero mushaka n'ubundi kujyana abana ku ishuri ku munsi ku ishuri ya mbere ngo ni ishuke abari muri primaire ndetse abanza n'ayisumbuye ishuri n'abarangira ni APAEL Jeff tujyane muri APAEL mbabwire ibyiza bya APAEL harimo ishuke hakabamo abanza ndetse hakabamo n'ayisumbuye tutibagiwe na TVT Accounting, Tourism, Building, Construction, Electronics and Telecommunication, Software and Networking ni ukuvuga ngo muri TVT ni ibyo ngibyo muri kwiga cyangwa se muri Advanced Level ni ibyo ngibyo muri buze gusangamo ubu murage rero waraga umwana wawe ukamuha uburezi bufite ireme n'ahandi wakurusubye muri APAEL tugane hano Rusororo mu karere ka Gasabo neza ubundi duhamagare 0788 24 94 98 0788 8 9 3 75 andi mashuri ndaza kuza kuyabagezaho uko ikiganiro kiraza kugenda n'ubundi gikomeza tugiye gutumikira abadutumye hanyuma tugaruke mu kiganiro cyacu BTN Morning Live tumo turareba ku bikorwa remezo aho hari ibibangamira abaturage cyane cyane mu gihe imvura yatangiye kugwa dutumike tugaruke mu kanya rero nyuma yo gutumikira abadutumye mbere gutumika nari maze kukubwira yuko tubaza kunyura kwa Rimi nawe akatwereka tukaribagira akatujyana muri Gasabo hano hakurya ku gisozi n'abaturage nabo bakabyibonera Jeff Duhe inkuru tugaruke mu kanya Ngenyeka ko ari uko nta bushobozi mfite kuko uyu munota wari mu bikorwa bye imodoka zirimo ziratunda itaka afasha abayedi na bakiyaka bagakuraho itaka agafatamo umwenjeniyeri umwe n'umwe akazana amatafari akanyubakira tuwarete na dushe numva ngiye twaturana neza nta kibazo mfite n'abaturage batuye mu kagari ka Ruhango mu mudugudu wa Kanyinya mu karere ka Gasabo ho mu murenge wa Gisozi bamaze igihe gisaga iminsi 7 bari kurara hanze biturutse kuba inzu zabo zarasengwe n'amazi ari guturuka mu kibanza kiri kubakwamo n'umushoramari yabashoye nk'uko aba baturage basobanura iby'iki kibazo cyabo ikibazo mfite ni cy'umushoramari wanshoye wansutseho amazi yacukuye ibyobo biragenda bimenekera mu gikuta cy'amabuye ku buryo ari ninjoro umuyobozi w'umudugudu nawe yari ahari abaturage bose barahuruye amazi yinjira mu nzu twabagamo baratwirukana bavuga ngo tujye kurara ku mudugudu njye murakoze njye bijya gutangira twajya haruguru turuka amazi hari ameze tuvuyeyo turaza tugana imihari nyamara hano hanaraza gutoboka badutuka
turihangana turaza tugigera hano hanze hari hari amasahane hari imyenda ari kiri mu nzu poti barahutse hubutse turahunga tumaze guhunga ibintu byose twabishizemo ejo ndabashe kudufungurira nta kintu na kimwe twasanzemo twasanze ari amazi ari imyenda ari ibyo twari dufite ubuyobozi bwaraje bagati hari ubuvugizi bwaduha kugeza kuri ino saha nta kintu na kimwe baradufasha turi hanze turacumbika muri rusange ikibazo dufite ni cy'uyu muturanyi watumenyeho amazi yubaka imikingo ariko aza gucukuramo ibyobo ku buryo amazi yabaye menshi akuzura bikamanuka bigadusenyera amazu inzira ntago tukigira inzira nyabagendwa tunyuramo mbese abaturage turahangayitse inzu zararidutse kubera amazi yacaga mu bikuta amazi yinjiramo aradusenyera ku buryo n'ubu nta n'umukiri mu nzu aba byabaye ku cyumweru kuwa kabiri nijoro bakomeza bagaragaza ko inzego zigiye zitandukanye kugeza no ku mujyi wa Kigali bazi iby'iki kibazo ariko bakaba bakomeje kwirengagizwa nkana ndetse n'uyu mukiri akaba akomeje kwikorera ibikorwa bye nkaho nta cyabaye yitwa Jerome ubwo twa mu gitondo tuba abaturage babashye kuduherekeza tujya mu mudugudu tujya ku kagari badukorera raporo tujya ku murenge baradusinyira tujya duhamagara umujyi wa Kigali ntanu namwe tutatabwa agaciro ntago twigeze tukagena kubera yuko yavugaga ngo arazaraza urasaba iki muri rusange muri make ngenda saba ko yanyubakira inzira abana banjye bakabona inzira bazaba bacamo bajya kwiga akabubakira tuwarete akabubakira dushe n'ibintu byacu byangiritse bigasubira uko byari biri n'ibi bitaka akabinkura kuko nge nta bushobozi mfite ibufasha twa twebwe ku giti cyacu ni ukudufasha mukatuvugira uriya muntu ateje ibintu biza akagice yadufashamo akagikemura tugerageza kwitabaza inzego z'ibanze harimo ubuyobozi bw'umudugudu bukora raporo turazamuka tubigeza ku murenge kugeza n'ubu nta gisubizo kifatika cyangwa se ubufasha twari twabona nk'abaturage nibura ngo dusubirane inzira twacagamo nk'uko byari bisanzwe anadufasha gukuraho itaka ririmo rirateza ibibazo ku buryo nta muntu n'umwe ugifite ahantu hanyura icyo dusaba ni uko dushobora gusubirana inzira yacu inzira akongera akayikora igasubira kuba nyabagendwa ubundi ikindi dusaba ni ukugira ngo nibura ibikorwa byarimo arakora ntibikomeze kutubangamira nk'abaturanyi biwe ni mu gihe uyu mukire Jerome avuga yuko aba baturage bakagombye kuba bahuruza aho bashaka hose kandi uruhare rwanjye ndimo ndarukora namwe nari icyo mwakora mu gikore cyangwa niba ari aho mwakora ku musada musabe baze bawutange ngiye ndi gukora ibyo ngomba gukora ijwi ryanjye rimwe numva aho ngaho abantu muri aho mwese uko mungana ntabwo bari bubure kubumva mwebwe nk'abaturage nyine ubwo murahuruzaho mugomba guhuruza akimara kudutangariza ibi ngibi uyu rwiyemezamirimo twahise tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gisozi ari we Musaza Nguye Providence nawe adusubiza ko ngo yohereje abagiye kureba iby'iki kibazo hari itsinda rya tiye yo kureba naho bari babitubwiye niba abayeri bagiye yo kureba ngo bategereze ko nyine nagiye mu nama bote bari buzane n'icyo bamusabye gukora kandi nkubwira ko nabeheje y'abantu nyine kugira ngo bajye kureba ukurikije ibivugwa n'uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gisozi ndetse n'uyu rwiyemezamirimo Jerome ntawatinya kuvuga ko hari ikibyihishe inyuma akaba ariho inzego ziri hejuru zakagombye kuba zamanuka zigakemura iby'iki kibazo maze aba baturage bangirijwe ibyabo n'uyu rwiyemezamirimo bashoyeho aya mazi bakaba barenganurwa Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi wabonye Jerome bo nibyo nakubwiraga nahari kuri cafe hari abari gukora umuhanda werekeza hirya munsi ya Yerika naho bararirayo kwarika amazi arinjira mu nzu n'abandi baturage batuye mu mudugudu wa Kanyenya ngira ngo nabo amazi arinjira mu baranimutse bumvishe ko bamaze iminsi bibera haza aho ngaho hari abandi baturage batuye hirya gato nabo bararirayo kwarika hari abandi baturage batuye munsi y'umudugudu amazi arabatera buri gihe aturutse mu muhanda n'ubundi wa leta kuri ya mashuri wabonaga umujyi wa Kigali wasuye nijoro ukibaza ese ko ibibazo ubutegetsi bwari buzi ko buzaba kuki ubuyobozi bw'umurenge budashobora kuorganiza umuganda kimwe n'indi mirenge nk'uko yoroganiza imiganda bakaza gutunganya hamaze ashobora kuzanyura ni ukuvuga rero ngo iyi ni imiyoborere wa mugani itabe nahuyitse kubivuga ntabwo ari uguca nk'amabere hari igihe abaturage babona ubutegetsi bakabona batakibwiyumvamo uvuga ngo senariyo zabereye ku Gisozi urabona abaturage barasenye basenyerwa n'ubutegetsi n'ubundi buriho
uvuga ngo iyo umuyobozi cyangwa umutegetsi avuze ikintu hariye kumwumva ni ibintu bitumvikana bisanga ibigora bisanga ibigora cyangwa mu gihe wari umutegereje we wari umushakaga kugufasha tamubona muri zampuhe babona abategetsi bo ntazo babona baravuga ati ni wa wundi n'ubundi ni wa wundi niko bisanzwe n'ubundi niko byamye aho rero niho leta yakwiye kureba nibura igahindura abagitifu imirenge nibura agakora permitation kuko ushobora kuba arakoreye abaturage ibintu bibi tibakwiyumvemo ndabivuga nk'umunyamakuru kandi umusesenguzi yego ya ushobora kuba arakoreye abaturage ibintu byiza bakakwifuza uyu mumama uyobora umurenge wa Gisozi yaje mu nkubiri yo gusenya yo gusenyera abaturage yahereye mu gishangara cya Gisozi hariya urumva abaturage bahariya iyo bamubonye umuntu nk'umuntu mubi gushyira gahunda za leta mu bikorwa bo bakubona nk'umuntu mubi ntabwo rero ugishoboye gutegeka abantu ngo bakumve kuvuga ngo abaturage baravuga ati twakoze umudugudu wakoze raporo ukoze raporo ugera ku murenge kugeza ngo ku murenge ntacyo baradusubiza n'umujyi wa Kigali urabizi yego bivuga rero ngo abaturage ntabwo bimva nk'ubutegetsi kuko bavuga ati igihe twe twadukeneye ko ubuyobozi budufasha igihe imvura yaguye igihe twabatabaje ko umuntu uteje amazi nta n'umuraza kandi abaturage bakavuga bati twebwe bidukundiye yaza ibyo byasenyutse cyangwa byangiritse akabisana nta kibazo ariko kuva igihe twamushakiye ntarahagera ntaraza imvura irimo iragwa n'ejo bundi wowe icyondo mu nzu kandi hari gusiza ngo nta byangombwa by'ubutaka barabaha kuko kugeza ubu ngubu baracyari mu ntuza sinzi rero impamvu bari kwasiza kandi nta byangombwa bafite n'ubundi ubu rero umuturage yampaye imisaraje ati nta byangombwa by'ubutaka bafite hariya kuvuga rero ngo niba umuntu ari gusiza nta byangombwa by'ubutaka akaba ari gusiza mu mujyi wa Kigali akaba ari kwangiriza abaturage ni ikosa umujyi wa Kigali wagombye guhanira uyu rwiyemezamirimo ariko ari abantu bigira kara akajya he akavuga ngo ngiye wenda umukire uri umukire se gute ku isi izenguruka isi irazenguruka wa mukire we sinzi nimba nkwitwa Jerome isi irazenguruka la terre tourne uvuga ngo isi irazenguruka ikakuzengurukiraho wawe uhora n'urugo ukajya uvuga ati ibi ni ibiki bimbayo none se n'abantu barafite amahitaje bayagurishije cyane kubera isi nyine ibibazo by'isi n'abapfuye basiga aho ngaho kubwa rero abanyarwanda munyarwanda tuzajya mu ijuru njya mbivuga ni we uzaba wizize kuko twabonye amasomo menshi ni buri muntu wese buriya abanyarwanda twe twabonye n'ibibazo bikomeye cyane mu Rwanda kuko n'ubuhanuzi twize twebwe butubwira ko bizatangirira mu Rwanda ntabwo bavuga ni mu Rwanda agahugu gato ko muri Afurika kazahora n'ingorane izo ngorane zirangira amahanga agapfukamire amahanga azavuga ngo twabaye ibigoryi naka ngaka kacu naka twabyize muri 87 mu buhanuzi agahugu gato ko muri Afurika kazahora n'ingorane izo ngorane zirangira amahanga azagapfukamira ntabwo ndi kubwiriza mu gitondo amahanga n'agapfukamira kazajya gutabara isi yose ntabwo turi koga amahanga tujya gutabara isi se ni umutekano hose turahari kabodere gato turabaramukije aho rero njyewe ndakubwira ndi kuri televiziyo ubu bantu narabwize n'abandi twabwiganye murabizi isi ni uko yubatse iyo utangira kwivugisha biriya ndakureba nkavuga se uyu muntu waratekereza uvuga ngo umunyarwanda uzajya mu ijuru azaba ari we wizize azaba arabyize mu ruhare kuko twabonye abashinja abandi batakoze ibyaha tubona abantu bica abantu batatunganye tubona fungisha umuntu bata amubeshyera ugira gute ibyo n'isi niko imeze yuje guturana n'abantu turana bo neza wabona baguturaniye nabi ukitabaza ubutegetsi ariko mwatanye kwitabaza ubutegetsi uturanye n'abantu burya batangiye kubyica ahubwo ugenda ute urumva izwi ry'umugabo bwaryo ntabwo ashyikiye ko yumvikana n'abandi bagenzi be ntabwo arigira umuntu w'umuhatari wenda swate yavuganye n'umuyobozi w'umurenge cyangwa avuganye n'akarere simbizi none se ko ejo bundi umujyi wa Kigali wari imbere ya paka yego bijyanye n'imyubakire ni mpana vuba n'igindi bijyanye n'imyubakire bijyanye n'imibereho y'abaturage nubwo wenda baba bari kubona amafaranga agiye hehe ariko buriya ugiye imbere ya paka waba uri akarere cyangwa se waba uri n'ikigo runaka uhagarariye abaturage ni mpana vuba n'igindi kuko ngo n'ibi ngibi biri kubera hano muri kano karere n'ubundi biri mu byo bazabazwa kuko umuturage n'umuntu agomba kuza ku isonga ese ubu ngubu aha ngaha umuturage ari ku isonga kandi bari kumusonga bari kumusonga niba umuturage ashobora ku mukira ashobora kujya muri rimba ngo ni indengabaganizi za Gasabo ni indengabaganizi za Gasabo urumva aho rero niho ureba nyakubahwa Visi Meya kuko niwe wumva aho ngaho kurya niwe nyamuna wumva cyane Visi Meya Regis iki kibazo ubizagira igihe na Gasabo nayo igiye imbere ya Park ivuga ko byose twakoze dushoboka byose Gasabo yo igiye imbere ya Park yabazwa byinshi kuko hari ibintu ubona ukabona nimba abantu batekereza none se iyo umuyobozi w'umudugudu ukabona abantu abaturage utegeka baraye hanze kubera imvura
kubera umuntu runaka wabangirije uri mu karya mu gasinzira ese iyo baguhamagaye nk'umuyobozi wowe umunyamabanga nshingwa bikorwa noherejeyo ngo kandi ngo yabeshyaga rimi ngo ntabwo ngo bari rimi yaramwe ntabwo bari bagiyeyo guteze umuyobozi w'umurenge ngo yabeshyaga rimi oya ntiyabikora amanyanga rero rimi se ntazibuze kuza hano ku kazi ntabari bagiyeyo kuko rimi yarariyo noherejeyo itsinda nyine ngijya kugira yumvaga n'urya bivuga atabiha imbaraga none bagira imbere ya paka ukumva navuze ngo ni amakosa yabaye wumvaga n'uburyo umuyobozi w'umurenge avuga atabiha imbaraga nyamara reka nkubwire ndi nka bimwe uvuze ngo umuntu atajya mu ijoro ngo azaba yizize abantu umuntu aba yababuriye amanyanga rero njyewe nabwiye meya w'umujyi uriya muhanda muzawuzira karuruma gisozi muzawuzira biri mu bintu bishobora kuzabirukanisha karuruma gisozi nawe babwiye n'ubwo ejo k'ubundi kwa kane njye mu nama zababwira kuko ni iki kiguranyiza gukora umuhanda noneho paka yibahamagaye ubu ngubu ugiye karuma wasanga harimo imbago batangiye gushingamo ibiti kugira ngo babane buriya paka yabaga zirimo urumva basi babazaga ikibazo bateramo noneho bakirengagiza ko hari abadepite banyura muri uriya muhanda yego umudepite umwe aravuga ati no gusuzugura abanyarwanda tugwamagare gatatu kose uza ahangaha uvuga ngo umuhanda uzawukora ibi no gusuzugura abanyarwanda banyura muri uriya muhanda urumva aho rero niho ni ukuvuga ngo aba bayobozi aba bategetsi batumva nibo bakurura umujyi wa Kigali kuza kubazwa ibintu bidashobora kuza gusubizwa yego none se urambwira ngo niba abaturage baraye hanze utegeka iki nejo bundi abaturage bavuga ngo tumaze iminsi turara hanze wabonye iriya ntango iri kumanuka yinjiramo hariya ubu haramutse Imana ibibarinde hagize ukomerekeramo hariya wabona bose bateranye bwo twajya Nyamasheke ndi kubwira Mukamasa bataye marira y'abaturage aha ngaha azakukungura Mukamasa ubu ngubu ntari kuzerera cyokoze cyo guhari hari akarere gategerejwe ntabwo nakubwiye turi mu gisakura ati uyu mubyeyi utari kumva aya marira y'abaturage abantu twagiyeyo 2021 mu kwa gatanu tariki 28 uranibuka ndabyibuka za mpera z'ukwezi tugisohoka muri Nyungwe dusuhuza wa musirikare wanyu ibisi radusiga ya modoka ya wa mugabo hama tujya munsi y'umuhanda ushaka kunsiga ngo hago hepfo nahabasha ntabwo sura bujyanye iki kuno bundi bahamagaye abantu babiri inzu zasenywe n'itegeko ry'umuhanga umuhanda wubatswe n'abashinwa na yamazi aturuka kuri wote ariya mafoto ndacyaye afite umbwire nyakwereka uri kumva ni ukuvuga ngo bariye munsi basenyewe ubutaka bwaho icya mbere cyo buroroha ikindi hubatswe umuhanda amanuza imiferege ikora amazi bayishora mu baturage bivuga ngo amazi bubatse aca muri aturuka hejuru mu ishyamba akamanuka hepfo ntabwo bayashakiye inzira ahura na bwa butaka bw'abaturage nabwo n'ubusanzwe bworoshye ibiraro by'inka wabonye ko bisigaye bihari bunyereraho buranyerera buri bagenda inka barazijyanye basiga ibiraro ama guest house bari barubatse abantu baje aho ngaho basohotse muri Nyungwe kuhara ruvuga ati ndajya Kamembe wenda Musa ibyiri ziri imbere ukabona aho uruhukira abo bose baragiye inzu zamaze kwisatura abaturage bavanye amabati baragenda kuva mu kwa gatanu icyo gihe kugira isaha na muyobozi urajya kubareba amarira yabariye abantu ntabwo ashobora kugwa amahoro twarahamagaye turongera turahamagara dutuma yokeva aragaruka ubwo duko twagiye no kuri simerwa duhamagara i Kigali duhamagara abaturage bavuga ati mwebwe icyo mwakoze mwaje mwadutumikiye twababonye mwongere mwigendere amarira yaba bakecuru yizi mfubyi kuko ari mwimfubyi n'abapfakazi arakungura hanyuma bagira imbere y'ubuyobozi ni ikosa ryabaye twararimenye mutubabariye ntibyazongera gusa kuri iyi nshuro gusaba imbabazi muri paka ndabona bitemewe gusaba imbabazi ibyo ni ibindi bintu byabyo baciye akarongo hari aribi gukubitemo ipingu hariya ho ndaje gusanga gusaba imbabazi itarimo birakora aribi gukubitemo ipingu numa ndibuka rya jambo ry'umukuru ry'abantu ngo imbabazi ubumwe imbabazi cyo kintu ushaka akarongo kanjya sobanura uko byagiye byahereye kuri mewa Kicukiro ziriya mbabazi zihoraho n'imbabazi zaciriye akarongo uzese uraje ntari kuvuga ati imana yanjye iyo uza gukora neza sibe nkibiremeye niyataba meya akagenda neza n'umukuru w'igihugu nimba reka nkubwire nimba hari igisebo cya mbere kibi kibaho kereke ko bayobozi mu buzima busanzwe ni ukunengwa ni ukuruta umubyeyi akakunenga umukuru we mu kazi akakunenga akavuga ati nta kundi nyine genda none ibaze umukuru w'igihugu kukubwira ngo
Nako Kicukiro. Imbabazi. Kicukiro. Urumva uzikwiriye. Kicukiro abameya baho bose bakunda kugenda. Imbabazi ni iziki uri kwaka. Bakunda kugenda ari kagamo biruka. Reka turanyura muri paka mu gace ka kabiri. Umbwire ukuntu miliyari 16 z'amafaranga y'u Rwanda. Wihanga ukavuga ati nsabye imbabazi. Abayobozi ba Kicukiro bibuka jirinda magi. Uburyo twavuye hakurya iriya muri Gasabo nabwo akaza gushaka kuvuguruza umukuru w'igihugu akavuga ati atakagenda. None hejuru ya nauri akamubwira ati ariko musobanurira ati nitwajyanye. Twari kumwe. Nsabye imbabazi ati nakujyanye urimwe. Eh genda. Wa mugore uyobora hariye. Rero nibyo tubabwira n'abantu banyikize muri Gasabo aravuga turi amusaza sigaturiga kuri Perezida wa Repubulika. Aho burira nawo. Uretse kubarega. Paka nayibona. Naho murira na Perezida wa Repubulika. Paka niyo mwamuhahurira ariko igihugu cyo si kimwe urumva niyo mwamuhahurira bakakubwire iyo paka iri kuba abantu bose barajya kureba cyangwa se n'inkuru zikaza kuza gutambuka iyo uvuga ngo wemeye amakosa usabye n'imbabazi uba wumva iryo jambo ritazagera kwa perezida ngewe ningize mbwira mu giti mwe mwambwira ati munsi azamanuka no hepfo sinabivugaga ari kuri televiziyo umunsi nyakwa perezida akavuga ndimenye munavugana munsi azamanuka no hepfo akabona umwanda uri hariya hepfo kuki wabivuza akahanyura hari aho bitaguye amahoro urumva ni ukuvuga rero ngo twebwe turi imboni y'abaturage iyo umuturage ababaye n'iyo igihugu cyaguha inshingano zikakunanira turabivuga kuko nizo nshingano zacu ahubwo twe tubabarira ukora ibyiza tukuvuge pano kujya kwifotoza ubereke abantu ko yifotoje ngo uri gukora ngo wakostuye wagize gute ariko icyo ukeneye ni uko abaturage ukemura ibibazo byabo nimba utabishoboye uvuga ngo simbishoboye wigendere ujye gukora ibindi kuko akazi ntabwo ari kuba gitifu gusa ariko ikibazo ni uko uba gitifu uri aho ngaho gusa ntacyo umariye abaturage yego ubwo se waba umaze icyo aho ngaho aho rero waba uri mudugudu nyabaki cyangwa waba uri munyamakuru nyabaki ntacyo umariye abaturage aho niwe ureba ukavuga ati ariko ndi umunyamakuru gusa nyine uri aho ngaho gusa wigendera gusa twe kujya tuvuga ba gitifu gusa umariye icyo abaturage noneho rero ikibazo iyo kibaye usanga umuntu iyo umuntu umuyobozi aguye mu kosa nkiringiri usanga yitwara mu mwikomo wa wundi wari warabimubwiye none se waruzi ko ari abayobozi bavaho tukishima tukavuga ntacyo aramaze none mukaririmba ngo tuma twishimye tukishima nkanyamashiki barishimye kuko meya waho ntacyo aramaze si uko yabwiyeho narabivugaga n'ubundi ariko meya ngo muri ngungu wakindiriye ngo iriya paka nyamashiki ngo izababona hari abandi bameye ubona ntacyo bamaze kubivuga ntabwo ari guca ingamahe mabere iki ni igihugu cyacu gifite abantu cyaruje icyo yakiraza naho kuza gusenya ibintu abantu bagezeho bakotaniye ntabwo twagukundira kuko dufite aho tugomba gusiga abana bacu n'abana banyuga wowe umutegetsi nimba uzasiga abana bawe habi uri kubaraga ibintu bibi byanga bikunda uvuga ngo nimba dukunda igihugu cyacu reka tugisigasire tugikorere tukifurize ibyiza turirimbe yaririmbo ngo ntabasenya ibyiza twagezeho twese ariko nta kubeshya beshya ariko uraza kumbwira ngo ntabasenya ibyiza twagezeho abaturage bari kurara barira rubunda urimo uratera igihugu umuvumo abaturage batatse ko imvura yaguye baraye hanze uraryamye urasinziriye uri gitifu nyabagize se nk'aba ngaba bari hanze inkuru umaze kureba uri gitifu nyabagize hanze icyo ndakibasanze mu nzu barahamagaye umujyi wa Kigali urabizi umurenge urabizi akagari karabizi ikibazo kirahari umukire nk'uko babivuze akize iki se we n'icyo akize aracyafitemo bya byuma bimo birakora ko gukira kwambara ari ku mutima ni bimwe muri paka bajye bavuga bate ati kigaragara cyo muraziranye we na kana ka muraziranye none se uriya muntu ari gusiza abaturage bavuga ko nta byangombwa biratangwa byawo ahasiza na autorisation de batiri iri kunuza yese yi ari wabunye rimi ari yagufotoreye ako mwe nize ko yaba yayizanye eh aho ni urebe ukasanga abantu babibere mu manyanga abantu turaje bari kurengana umuturage nubwo abari umwe ari kurira burani bari ikintu kimbabaza ratifa simbi vugiye kuri mikoro nanga umuntu babazundi nanga umuntu he mu kirundi nanga umuntu babazundi buriye burya numva nagufata mfite imbaraga nka gukubita ibinyafu gusa ahubwo ati warahimutse genda kurambwira ngo uraryama urasinziriye abaturage baraye muntuza baraye mu ipoto y'ibyondo mu isayo uri mudugudu nyabakizi imvura irimiragwa uri kagari nyabakizi ni mu gihe amatangazo umujyi wa Kigali mwatangaga ngo mukomeze ibisenge twarayabonye mukomeze ibisenge igihe ni iki ngiki imvura izagwa meteo ikavuga ngo imvura izagwa kugera runaka hana hanaha umuntu nta kinga nta kiguru kubera ari ibintu abantu bihana iyo bakugize gitifu umurenge cyangwa meya wumva kuri igitangaza ariko nta gitangaza kibaho Perezida wa Repubulika yaravuze ngo nta kamara shyange kuko ushobora kuba gitifu nanjye ejo nkaba gitifu cyangwa nkaba meya ushobora guhimukira umuntu nawe akaba meya akajya gukina ku mubyimba ariko wari wajya gusaba umuntu serivisi waramuhimukiye
nagushaka byari byakubaho oya nago uburyo witora tuzo asenda muhinguka reba winda warampimuki uza kunsenyera inzu ndi kubaka winda nanakoze amakosa none bangize noneho ushinzwe imyubakire mu mujyi wa Kigali waraje kunsenyera nanguje kunsaba service witora tuzo gute nanga kebuka giba mugarura witora niyo mpamvu nigize mbira abayobozi bamwe mudugudu ni umudugudu wari iwacu iyo umuntu yavuye ku nshingano z'umudugudu ntimukamuterere iyo ngiyo burya abafite amabanga y'umudugudu menshi aba yarabaye umuyobozi ariko nta nubwo ari iwacu gusa umuntu umuyobozi w'umudugudu yavaho abaje bakamugeza hirya ntabwo ariko bikwiye burya mwagombye kumwegera kuko yakubanjije ku iyo ntebe afite amakuru y'uburyo mwayobora uwo mudugudu kandi ugatera azaho bitagenda neza n'ibigenda neza nubwo yaba yarasitaye gatoya mwagombye kumwegereza mukavuga atari ko bazutwereka inguni z'umudugudu ese umutekano waboneka bigenze gute nubwo yasitaye gato akagenda ariko afite amakuru y'umudugudu nubwo rero ngo ikibazo dufite iyo umwavuye ku ngoma yo kuyobora umudugudu twese tumugira cushu ntabwo arashoboye uzi impamvu se impamvu bamugira gutyo bamugira cushu hari n'igihe nawe aba yaritwaye ukuntu kugeze gute gutuma nta wundi muntu umwitaho cyane cyane abaturage iyo utigeze ubaba hafi ubafashe nibo n'ubundi bagira gute batakwiyumva bwo nese niba naragutabaje gatatu na gatanu ngo ari hanze hari umumeya wavuye hano muri Gasabo witwa Rwamurangwa Steven neje ubundi ari mu kibazo wabonye ko abaturage bababara nta mugabo n'imfura y'u Rwanda umwe warurindo kangage justice urumva rero Rwamurangwa ejo ubundi ari muri kesi ya Dubai abaturage baravanga Rwamurangwa ararengana yego nuko bamuzi nuko ari uko babanye hari uko bamuzi hari umuntu usitara nyina gasitara akavuga ati nubwo yasitaye yego ariko nabwo iburugutaga mwe ibingibi none hari umuntu usitara akavuga ati yaratinze hari mu mujyi wa Kigali turabazi bashobora kuzasitara ubwo n'inzara zikavamo shinga ubwampene agashinga ubwampene hari n'undi muminisitiri nzi wigize igitangaza aho ngaho yigira igitangaza ariko nawe yashinze ubwampene nta n'umudepite wajyaga wigira igitangaza we ngiyo za Rusizi ngiyo nawe yashinze ubwampene uvuga ngo rero hari ibyo ureba ntibiguhe isomo uvuga ngo ibintu byose biba ku isi biduha isomo nanjye ndi kwikarakasa hano kuri BTN ariko hari igihe nzavaho bakavuga ati kiriya gisaza cyaje kikarakasa ariko nikarakasaga mu biki ni ese ni amanyanga hari ibyambabazaga uvuga rero ngo aho uri hose ugomba kuhaba ariko ukavuga ati ariko ni impamvu nzahava gute nabaye mwarimu mbadiretiri abantu twakoranye wenda baravuga ati yari umuntu mwiza nabaye mwarimu hari abanyeshuri bavuga ngo yari umuntu mwiza yagiraga amahane ariko akatwigisha munagira karite munagenda agira karite none wowe usize nkuru kimusozi hari uvaho tukavuza imbundu tukavuza twari kwaraguwe menyereta itabonaga hari ibyo byose rero biterwa n'iki biterwa n'amarangamutima ayo marangamutima dufite ese ubabazwa nuko abaturage baraye bari gutaka ese ubabazwa nuko umuturage yaje ku karere gusaba icyangombwa akirwa ari aho ngaho watambuka avuga ati byagenze gute ni ukuvuga ngo iyo udafite uwo mutima za karite z'ubutegetsi ntazo ubufite kuko wagombye kubabazwa nuko abaturage bicaye aho ngaho sinzi umurenge nigize njye aho ngiye kubona murenge tifu arasohotse babakiriye afite umutima nama si uko yambonye nta nubwo azi ko ndi umunyamakuru babakiriye ho n'umutima nama nibura ariko hari bamwe na rimwe umutegetsi ava ku butegetsi ukavuga ati yaratinze bitewe n'amanyanga bamubonana nuko ntacyo yari amaze yahembwaga gusa ariko ntacyo amariye abaturage njya nkunda kukubwira ratifa nkakubwira ati ariko wenda uri umuyobozi w'umudugudu harya bagira manda zingahe ni imyaka itanu ni imyaka ingahe simbizi noneho ukaba uri umuyobozi w'umudugudu ba mudugudu mwaramutse ukaba uri aho ntacyo ugize umarira umudugudu nta n'akarima k'igikoni nta na muri ya midugudu ihembwa ntiwigize unahembwa mu by'ukuri uba umaze iki nta na robine nta n'igiti wateye muri karitsiye nta n'umuferege wasibuye ntawo nta n'umuntu waguriye mituweli uri aho gusa uri ijenti iri aho ngaho iri gusambana n'abagore b'abandi iri gushuka abagore aho ngaho ntacyo wigize umara n'akagari karasenyuka ntubone ko kasenyutse kuko uri umucancuro mbone ni umucancuro n'akarere karava ntahari ako kamunye nagiye ku karere mbona akarere karava ntabwo ushobora kubireba kuko uri umucancuro aho niho abaturage bazababara wowe kumara ntacyo bikubwiye ukagenda ukaryama ariko nyakubahwa perezida wa repubulika ejo bundi ari guha uyu musore inshingano uyu nguyu yahaye
ibikorwa remezo yamuhaye impanuro izo mpanuro rero wagumye nawe kuzumvira aho hariya ntuzaje mu birongo wicare mu biro abaturage nibo bambiri nibo bose bawe kuko nibo bazatuma uhembwa nibo bazatuma umwana wajya ku ishuri nibo bazatuma wicara muri ya modoka nibo bazatuma ururiwo nawe rero umuntu aragenda akicara mu biro hariya abaturage bakayi burya amarira y'abaturage imyaka mfite maze kugira imyaka 50 numva ko nsigaje indi 50 nkava ku isi wenda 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 ariko ntagihe ubabaza abaturage ngo bikugwe amahoro nejo bundi ntagihe ubabaza abaturage ngo bikugwe amahoro ntagihe udakorera abaturage mu nshingano baguhaye ngo bikugwe amahoro kuko nimba isi itakureba ijuru rirakureba byanga bikunda ijuru ritakureba isi irakureba ntabwo bamwira ngo abantu bafite abana biriwe barira bose imvura yaguye baragusaba se bari kugusaba hari uburenganzira bwabo biri mu nshingano zawe biri no mu nshingano zawe kujya kubatabara rero niho ureba hari igihe umutegetsi yizira hari igihe umutegetsi akora ibidakorwa ariko buryo uba wihemukira wimukira n'umuryango wawe hanyuma wenda dusoza no kuri iyi topic wenda twari turi mbere ko tujya mu bindi haba hakuri wenda gukorwa iki icyakorwa ni uko abategetsi bumva abaturage nta kindi buri muntu akamenya inshingano ze niba umuturage atatse kumva ko agomba kumuta none se hari kese hariya ku gisozi hari kese zingahe dukoze mu iki cyumweru kandi njye ntabigezemo uruhare kandi mpatuye kajya kumva nkumva inkuru yatambutse angahe hari kese y'umuntu wakubise umuntu ku gisozi agendana ukuboko kumeze gutya yego wazanye n'umugore ahangaha ntabwo yibuka yakozwe nandera sinibuka umuntu wayikoze kese nuko ribu itakurikiranye wakubise hajeho kese ya kabiri kese yuko abaturage umuntu yaje gusiza aho ngaho abateza amazi n'amazi yabo arasenyuka Remi aravuga ati rwose reka mbaze umuyobozi w'umurenge terega nohereje abantu arabona nk'ibintu byoroshye n'ubu bariyo ariko se wagombye koreza abantu habaye ibiza mu baturage uyobora cyangwa wagombye kujyayo wakabaye uhari ukareba n'uwo muntu kuko ubu niba babivuga afite icyangombwa ese niba gifite baraza kuza kubana gute n'abaturage naguhe urugero rwa Rubavu ruriya ni urugero rwiza rw'ubuyobozi ubwumvikane bw'ubuyobozi abaturage n'umushoramari yes bakifata bagashyira hamwe bakaganira bakareba icyaho kugira ngo habeho iterambere hagati y'umuturage akarere cyangwa se n'umurenge n'umudugudu ndetse na rwiyemezamirimo ufite ibikorwa aho ngaho nawe akabasha kuba yatera imbere kugira ngo abantu bazaturana neza se buriye nibirangira nyine ubwo yazanye gahunda mbi ntabwo ashobora kubana neza n'abariya bantu ntabwo azabana neza n'abariya bantu byanze bikunda ntibazamukunda wagiye kuba kuvanamo amafaranga yo kongera kugira kwisana nimba n'ubwo bushobozi banabufite kuko ufite gusa ntabwo bafite ni kwa kundi worora inkoko unakorora agace zikajya ziburirwa irengero agace akaza kurya inkoko kuko azoroye nawe yarakoroye ako gace nawe yaroroye agace atazanakarya worora inkoko norora agace ndagusabye urumva aho rero niho ureba rimwe na rimwe abategetsi turababwira kandi ibintu mbabwiye buri gihe bikunda kubabaho gusa bagiye bamanuka barebe ubuzima bw'abaturage ukuntu baba babayeho burya nushaka kunosha umuntu ku buryo biryana uzabanze winoshe none umara kwinosha wumve ko niba umuntu afite abana akaba yaryamye mu kirera muyoboyeho amazi wumva ko atagomba kuryama wumva ko atagomba kurya hari umuhanzi warimye ngo ukumureba ntabwo ariko ari ashwida ukumureba siko ateye uribeshya urumva uko ureba umuturage siko ari ukumureba ntabwo ariko ari nkunda kumva iyo ndirimbo reka dutumikire abadutumye tugaruke twinjira muri paka turanyura muri paka turebe mu karere ka Rubavu kuko bisanzwe iteka nabo basabye imbabazi ku mitangire mibi cyangwa se kuba harabayeho gutanga amasoko ya leta mu buryo nabwo bavuga bati ibi ntabwo turimo turabyumva rero dutumikire abadutumye turagaruka mu kanya yego turagarutse rero mu isaha ya kabiri muri paka turanyura muri paka turebe ibyabereye Rubavu nimba hari ahantu umuntu yicara akareba iyo uri kureba amakuru yo muri paka usanga ewana ibintu bitoroshye uyu munsi wambwiye ngo uranzanira akantu ngira ngo ni
agashokora kumbira nzaniye amata atanye top milk nzaniye amata top milk uracunga vuga uti ati fandabona ejo barambwiye ati kutangiye gusaza uvuga nti yaka yanjanye ati ndakuzanira kaka uzana kantu gatuma wiyuburura ariko barabyari ngombwa kubimbwa ko nibyo da utazaza kwigira igitangaza ugira ngo nabikubwira ngo tugire igitangaza ariko nazabona kugoye nigeze bora cyane narakugoye nese mbyemera nkubwira n'impamvu turi murasaza rwose nagiye kabaye gusa alhamdulillah rabbil alamin nayibayemo kanayiryoshye oya kandi icyo utayikoze uyishyirira amagambo ku munwa nayiryoshyemo rwose wayibaye utari ntiwabaye urubyiruko cyo koze cyo umuntu abara yibaye nta nakujyanye rusizi ni ahuburanye bukije mwese nawe iryoshye akenze ntiyageze anifite ibibazo ese ariko ndi kumbwira nabi kandi ariwe wivugiye kuri televiziyo ubugira kane we sinabwiye ko tonde tonde ni ikintu nshaka kubabwira yuko ibi byose wanyemere kuva umwaka ushize nta n'umuntu ukunyandikiraza rusizi ngo ninkuzane yo uramenye ndagusabye niba hari ikintu Jonathan adashaka kumva kano kanya ni ikintu kijyanye no kwambuka abana bari kujya ku ishuri ga abana bari kujya ku ishuri urumva rero uwo nguri kushakisha arindira abana bagere mu gihe cy'akazi no kuryoshya biba byabaye ibindi bindi twerekeze muri parke turanyura muri parke ejo rero Kevin yari ahatubereye atunyurira rero imbere yababazaga n'ababazwaga ku bijyanye rero babe mu karere k'undi ka Rubavu uturere twose bazaduhetura Jonathan buriya se bazaduhetura bitinde bitebo amatsiko yo kureba karere ka Nyamasheke ni koko nyine na karere ka Gasabo n'utwo twonyine ariko ko nshaka umugiye kigali wavuyeho wari munogoje ko ture ni tujyayo uzangure nka documentaire narashaka inkuru ziba da 15 documentaire rwose je tujyane Rubavu tumenye ibyahabereye tubabwire urumva kubona n'ahandi handi bigo byabereye nihe ubundi tuze tubabwire bo murabaza muri bagire ajya kamunyi yavuyeho gisagara ivaho hoye hari ahantu nabakeneye kumenya neza cyane cyane bitewe n'ibi nawe amakuru ufite kayoze fatujyane muri park nga kwa Kevin turagaruka mu kanya hari ikindi kandi amasezerano ya miliyoni 411 n'ibihumbi 939 yo gukora imihanda interconnecting route fase ya kabiri mu minsi ine yari isigaye ngo igihe cyumvikanwe kirangire bari bakiri kuri 22% gusa ikindi nanone ni amasezerano yo kurangiza imihanda n'imiyoboro yatwaye miliyari 346,375,000 mu mezi 8 ariko byagaragaye ko imirimo iri kuri 71% hasigaye iminsi 55 gusa uretse guseta ibirenge mwishyirwa mu bikorwa ry'imirimo imwe n'imwe harimo n'imishinga itandukanye ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta igaragaza ko mu itangwa ry'amasoko atandukanye muri aka karere itakurikije amategeko bikanatera igihombo leta mu buryo bumwe cyangwa ubundi harimo nk'isoko ryari rifite agaciro kasaga miliyari 10 z'amafaranga y'u Rwanda ryadindijwe irya miliyari 3 ryatanzwe binyuranije n'amategeko kubera igitutu cy'umuterankunga byanababaje abadepite bagize pake kuba harirengagijwe amategeko nkana andagakorwa nta nyigo nzima za umunyamabanga ashingwa bikorwa karere ka Rubavu ndetse n'ushinzwe amasoko muri aka karere bakaba babisabiye imbabazi kuri pake basezeranye koko bagiye kubikosora tubisubize ku isoko haboneka rwiyemeza mirimo utsinda kuri miliyari 12 mu gihe inyigo yo yagaragazaga inyigo yagaragazaga miliyari 10 ubundi inyigo itareba ahantu umuhanda ushobora kuzagongana n'amatiyo ubundi bibari nyoko bwoko ki kandi muba mwarayishyuye yakorewe control kandi hashyirwaho uburyo ayo mafaranga atarakaswe ku musoro agaruka mu kigega cya leta ibyo nibyo byabaye mu by'ukuri ariko nandi bwanjye byambabaje amakurikiramenti abo kitagenera kimara kubinyereka ku mutima wanjye byarambabaje kandi ndabisaba imbabazi ubu wabibonye ariko projet twese Ni isoko rimwe ryabayeho kandi ntabwo rizasubiye. Abadepite kandi bagaragaje ikibazo cy'isoko rya Rubavu rimaze imyaka 12 ryaranze kuzura nabo bagaragaza ko hashize imyaka 2 bamwe muri bo barisuye kandi bizezwa n'ubuyobozi bw'akarere ko rigiye kuzura vuba batangaza ko hashobora kuba harimo imicungire mibi y'amafaranga agenerwa imyubakire y'iri soko bategeye kingana gutya no gukomeza kurigarukaho ntabwo wibaza ritani muri uyu mushinga w'isoko niba hakomeje kubamo ibibazo ntejo bikongera ubu n'ubundi turimo kumva
timeline mufite nta meya uri hano ngira ngo twari kumwe mu byukuri yari yaduhaye icyizere yuko ikibazo cy'amafaranga kitakiriye ikibazo ibyo niko yatubwiye atubwira ngo impamvu y'ikibazo cy'amafaranga yavuyeho kubera yuko hajeho gufatanya na ba rwiyemezamirimo bikava mu maboko ya leta hakabaho ubufatanye ibyo bintu ngira ngo hari kuva tubisuye ngira ngo hari hashize nk'imyaka hafi irenga ibiri abitubwiye ibyo bintu kandi na uri hano nagira ngo atubwire ikibazo cyaje kuvuka mu nyuma yaho hashobora kuba harimo n'ikibazo cyikoreshwa nabi ryo amafaranga kuko niba bagaragaza ngo amafaranga ntagakiri ikibazo nyuma yaho ibyari bigenderewe gukorwa ntibigerweho ikurikirana supervision yari yasoko iteyite Nzabuni Madeo Gratias umuyobozi w'agateganyo wa karere ka Rubavu yatangaje ko imitingito yibasiye aka karere mu mwaka w'2020 ategerejwe kuzatangwa na banki atanga icyizere ko iri soko rizaba ryuzuye bitarenze kamena umwaka utaha wa 2024 kuri ubu ngubu rero igihe cyashize bwo habyaho inzego zikuriwe na Rwanda Mining Board na Minema gukora inyigo ireba neza ikibazo cy'imitingito nyakubahwe abanyakubahwe badepite ngira ngo murabizi neza ko kugeza n'uyu munsi master plan yacu cabinet itarayemeza kubera icyo kibazo cy'imitingito aho byasabye impuguke ko ziza gukora inyigo ngo zirebe ahaturwa ahakubakwa ahatakubakwa n'icyo kibazo rero cyaci intege abikorera nizera nashidikanya ko ubwo tugiye kurangizanya na bank gatanga miliyari 1,200,000 zaburaga ntekereza ko umwaka utaha mu kwezi kwa gatandatu iri soko tuzaba twaritashye murakoze cyane Umunyamabanga nshingwabikorwa w'intara y'Uburengerazuba Uwambaje Maria Florence yashimiye pake kunama yabagiriye yizeza ko bagiye kuzishyira mu bikorwa hagakosorwa amakosa yagiye akorwa mu buryo bizeye ko nubwo ari urugendo ariko ibibazo bigaragara mu micungire y'umutungo wa leta bizafata umurongo muzima ngira ngo nkuko n'ubushize twamagaragarije ingamba dufite izo ngamba turazikomeje tugiye kongera kwicarana n'uturere nibitaro turebe koko ibyo mutashoboye mutashoboye kutubaza navyo tubirebe mu buryo twari twaratangiye Dusengiyumva Samuel n'umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu yatangaje ko agiye gushyirwa imbaraga mu micungire y'amasoko ya leta ndetse no gutanga ingurane mu mijyi yunganira umujyi wa Kigali ndetse n'igenamigambi kuko usanga ari bimwe mu bibazo bikunze kugaragara mu micungire mibi y'uturere Ibarushimwe biwe cy'i Kevin Christian BTN TV i Kigali Nuko muri paka biba bimeze ni ikibazo nabonyere nko kujya mu kizami oya ikizami kiroro ufite opsiyo yo kubisubiza cyangwa ntubisubiza nko kujya mu kizami aha ni itegeko kugusubiza Rubavu ntabwo babibajije byinshi cyane ariko kimwe cyari kibaye ntabwo babibajije ibintu byinshi cyane kuko nyine bakubiza ko atandukanye noza kuko abaye imitingito gasanga kanga kabaranjije umunzani ho gakeye ariko rero uretse Rubavu n'umutingito n'ibiza byarabateye ibiza biriya bintu by'amazi gusa riya suku ry'imyaka 12 umwana wavutse bari kuryubaka arangaje primaire ubu ngubu tuvugana afite igikapu agiye mu wa mbere secondaire wumve nawe uburyo amafaranga ya leta agera gute atikira aha mfite izindi nkuru hari inkuru ya Kamonyi ngo gitifu yatabajwe bamutamaje no kuvuga ngo njyanama ngo yatamaje gitifu ni kimwe no mu mujyi wa Kigali nabwo njyanama ntabwo yumvikanye na mera ibisho kagubwire biriya bintu by'umuhanda ntabwo bagendanye ukoze rero mukabyemeranye kimwe mukajyanira inzira imwe nawe urabyumva yuko bigira gute bibagiraho ingaruka hari n'ahandi ushobora gusanga umuyobozi ashaka ko wenda ibintu mwese mubifatanye mwavuga ati nuri nubwo tugiye reka tugendere inzira imwe ariko hari ahantu uramutse nawe uvugishije ukuri aya mafaranga baranyerejwe mu nzira zimwe cyangwa se izindi ni ukubindikiranya uri kumva akarere ka Gisagara ko karaniwe gusobanura uko kahombeje leta miliyoni 37 z'amafaranga y'u Rwanda muri raporo n'undi mugenzuzi w'imari uribaza
Aya mafaranga reka inuza paka nirangira barayateranye yose. Sibyo bamara kuyateranya. Ntabwo wamenye umubare wayo. Urawumenya. Urawumenya ko ari uko birasoka. Nabo bakora raporo. Ukuvuga ngo nk'uyu mwaka turimo 2023 2024 ingengo y'imari ni miliyari 5,000,000,000 birengaho n'izindi miliyoni. Ugasanga muri ibyo 5,000,000,000 birenga harimo 2,500,000,000 bya miliyari cyangwa se harimo 1,000,000,000 bya miliyari byose byatikiriye mu maboko y'abantu bitwaje akazi bafite, bitwaje akazi bakora, bitwaje uburyo baziranye n'abantu. None ukavuga uti tuzatera imbere gute nk'igihugu? Amafaranga abarimo imisoro y'abaturage twarabisobanuye ahangaha, amafaranga abarimo inkunga z'amahanga, amafaranga aba arimo inguzanyo. Ubu turi kuvugana kano kanya Jonathan parike nasiyonale yabaye yagiye mu rwego rwa byanya nyaburanga uri kumva ku isi. Ariko none ukavuga uti ubukerarugendo je ndimo ndasoma uburyo umusaruro mbumbe w'igihugu wazamutseho 3.5%, sibyo? Harimo n'ubukerarugendo bwazamutse ku kigero cyo hejuru, ni ukuvuga ngo umwaka ushize 120% yarazamutse bijyanye no kwinjiza mu bijyanye n'ubukerarugendo. Ariko noneho nimba hamwe hazamuka ahandi hakamanuka, tuzabiringaniza gute? None se kuwumva u Rwanda ruri gushimwa yuko parike y'ibirunga ubungu ya Nyungu yabaye hamwe mu byanya nyaburanga ku isi byiza, abantu bakaza, undi muntu wicaye ahangaha akavuga ati miliyoni 37 wa uza ahantu zagiye gushikuza miliyari y'amafaranga wa uza ahantu yagiye gushikuza nyine. Urumva bamwe barubaka igihugu abandi bagisenya. Mwana naho umwana wawe nyine ari kujya ku ishuri wanjye yatagangaye kandi kwibaza ndakuramira rivale wowe uri kunyiba ahubwo. Uvuga ngo ibyiza by'igihugu uri gushaka kubyihera wenyine ukabirya wenyine mu gihe abaturage inzara iri kubarya. None urambwira miliyari 37 ni urushinge rutakara mu muba w'iyo mfate ayo mafaranga wateranye ari miliyari 42 za yanzu ku gishushu teranya na ya miliyari mujyi wa Kigali hano miliyari imwe n'igice sinibuka karere yego sinizindi miliyari ubu ntibirarangira. Impamvu uzabona narenza yangaya nuko paka nirangira yose aya bagenda bayakusanya bayateranya guhanagira amafaranga. Urikumva barangiza bagasanga miliyari 1,000,000,000 bingahe ziraho ngaho zaburi wirengero. None n'umuntu wabyangije agatera agatoki ati nyabona muduha yandi dusa nibyo twangije gute? Mu Rwanda ari cyo gikora amafaranga he? Ducukura amafaranga twebwe turayasoroma turayadownloadinga. Ariko ibi ngibi byagombye kubazwa barya abantu nyine barya igihugu, kuko niba murashobora kurya miliyari abaturage barwaye amavunja. Amavunja arahari, turimo turarwana n'izamuka ry'ibiciro ku isoko. Ejo bundi baranabisobanuye baravuga bati izamuka ry'ibiciro tugomba guhangana naryo mu nzira zimwe cyangwa se izindi. Batangiye kuzana za nkunganire, batangiye kuzana amafumbire, batangiye kuvuga ngo ibishanga bagiye kubijyamo babihinge byagiye byagarutse. Bamwe bararwana no kuzamura abaturage n'ikibatunga n'ikibateza imbere, abandi nabo mu muntu arafata mushyira mu mifuka yayo. None se kari mwe bayobozi n'ubundi igihugu kiba cyizeye kikabaha iyo myanya, kikabashinga amafaranga, kikabashinga n'iyo mirimo, bikarangira kari mwe n'ubundi murimo murarya n'ubundi umuturage, iterambere rizaturuka iterambere ntabwo ryaturuka. Kuko iyo nawe uri kuri dindiza ubwawe, uri dindiza iyo utangiye kurya amafaranga hariya yagumira kugira abaturage akamaro, ukagenda ukagukinezezamo. None umwaka ugashira uwundi ukaza, hari abafashe amategeko bayashyira mu kwaha kwabo bayagendana nka bibiri nk'aba ngaba babajijwe bano bahera sitiri ni Rubavu. Rukumva barakubaza bati ari wowe uri itegeko, abantu bazajya bareba nde? Bagombye kureba itegeko. None ko abagatumye umuturage ariwe n'ubundi wumva akarasobagirwa iryo tegeko aribo barimo bararyica. Ngaha dufite ibibazo ejo nibwo twavugaga abategetsi barya amafaranga mitiweli y'abaturage. Rwose umuntu niba ashobora kujya mitiweli y'abaturage ayo mafaranga yizanye ku karere azabura kuyacakira. Ingengo y'imari hari umuntu babwiye ntimurasiye harya barambwiye ngo icyiza ni uko kuri iriya nyandiko hariho umukono wawe. Noneho kwikunda hari igihe leta yubakira abazunguzayi amasoko, yamara kubakira amasoko ugasanga nk'abagore b'abantu bakomeye
baba andi rubana rugufi n'ubundi ntibigira amahirwe yo kubonwa imasoko ibyo nabyo bidindiza iterambere y'igihugu n'ubwo giye kuzamura abantu n'ubundi bagumye kuzamuka abagiye kubahari ugiye kudindiza iterambere y'igihugu ubwo rero ngo n'aya mafaranga yaribwa yo muri paki yego uvuga ngo twibwe abaturage tubigeramwo nibwo Rwanda Revenue zangaye katubwira ati musoro mugomba kubutanga uko turi kubutanga n'abantu bakudushishikariza ngo tuwutange hari ibisambo bitunze kuwa musoro ugera kuruza ugira ngo ntibyaba byiza we nk'umucuruzi cyangwa umuturage usoreye ku gihe ugasora neza ukabona n'umusaruro w'ibyo nubundi we watanze ya nibyo navuze buriya bizagera abaturage bamenye ko amafaranga aribwa ara yabo bafata icyemezo ese umunsi kandi bitoye umunsi banze kongera gusora tuzaba turaje bafata icyemezo kubwira ati nubundi tugiye gusora ubundi abaturage benshi basora kubera gutinya leta ntabwo basora kubera bakunda igihugu abo twaganiye nabo cyane batinya ama ibihano ngira ngo nimba ririka nimba ari cyaki abantu amande ya miliyoni 20 yego sinibuka none akabaza tese yunciye miliyoni 20 zuko mfite igishoro cya miliyoni 30 wenda uburi gutuma njya mbere uburi kunkubita ku maboko kugira ngo ndatere imbere ko hari ibihano nawe ubona ukabona birakakaye ariko nkubo abanga baba bazahabwa ibihe none nabonaga abantu bamagare nimba ari za mu majyaruguru ngira ngo igare ngo barifashe babaca amafaranga 20 none se kurumva igare ryo bayiribuza none umwana ari kuvuga ati ngiye ngenda nkajya kugurisha nyine ihene nkaza nyine nkari cungura atu tugiye kubireka kuko nakubwira ati iryo gare ni ryo rintunze kurusha iyo hene byo rero bwabyo hari bihano tugira hano mu Rwanda nyine ushobora kuvuga kubera ko babandi babifitemo inyungu ngira ngo ibi bihano bikakaye bakabaye babihabanga abantu bundi bari amafaranga afatika none se nimba ushobora gufata umunyonzi wagiye saa 12:05 cyangwa wamufashe saa 12 zuzuka muca 20 uyu wari miliyari kuki utamufata ngo mukanyage rero niho ureba ugasanga rimwe na rimwe dufite nka association y'ibisamba hari none si umuntu ariyemerera ko yibye amafaranga y'igihugu hazarani kuri televiziyo y'igihugu biratambukaho kuri televiziyo yose mu Rwanda biratambukaho uwo muntu ukamuyinzira ukamurika mwangeze ngo tubateza perezida ariko tubateza perezida kuko nari ubu bari barabyirebe wajya kuntu ukabona umuntu aguye mu gakosa gato ribi iri hanze aho ngaho yabaye nkaho ari arishada yabyihebe baje gufata umuntu yakoze agakosa k'amafuti gato y'ubunyeribu yaje yambaye za ngofero zabo zirinda abantu kugira ngo ni ibintu byabaye none bafite ibindi bisambo biri aho ngaho badashobora kuvugaho nibura gisambo kibye kiriyemerera ko cyakoresha umutungo wa leta nabi arasohoka ajya mu modoka nziza agindi ariko wa muturage waho ngaho ngo wananiwe gusora amafaranga y'intuza nabwo amaze amezi abiri adasora cyangwa kumwe uzanye ibipapuro wirukanka ahubwo nareba nabona namukubita nk'amapingu rero niho ureba ukareba ugasanga rimwe na rimwe ari abantu bangisha abaturage ubutegetsi bitiye nalo yego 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 vuga cyane ariko ntabwo bari gukumva nabo si barabafata saa 12 byose wagiye uryikorera none ukabireka utari twaye ukaryikorera ngira ngo abone amasamake ubu babaye uburyo barya amasamake abatuye sawa sawa dukomeje kumirwa urumva hari amategeko azaho ngo no kwibona cyane amategeko azaho kugira nk'ibi ngibi by'amahema byo kuvanga amahema warayimpaye ntuza amahema ngo ntiyongere kwemera gukora nk'ubukwe uza abantu ufashe kunda buriya bitiye nalo yego yego uramutse urinde uherereye he yego topic yahindutse twagiye ageze nka chance kwe yerekeza busasa mana ko yira ikorera mu mugaruba ba 10 minutes nyina zimugereyeho igara ziri kajya ni nguko
Uburyo urari bangata no byo baze gucuma 20 ukagikora. Ariko tugiye fatrazia shiramo Nukuri bitsa saa 12 igeze wasanga wagira ibyo ugasanga ibisambo byari twaye. Ugomba kumenyera n'abantu ku gasantire. Ukajya ubitsa iryo gare ku gasantire. Telefone biraza kuza kugura. Telefone yatubiye ku murongo ariko araza guhamagara kuri 078-63-49-05. Nduhe ibitekerezo. Ni 078-63-49-05. Ndabona umuntu w'inkwakuze amaze kugeraho. Reka twumve. Bitse nalo. Alo. Yego. Mm. Yego Imana. Amabuye ni yaremereye amategeko arusha amabuye kuremera. Nubwo nawe igare uraryikorera yo saa 12 rirenze. Ishyira ku mutwe urabeshya. Ayo matente turagiye kubona muna ministre arabivuze kuri televiziyo y'igihugu ati ayo mahema tiza akaduruvayo. Iya tiza akajagari rwose n'urusaku. Uyu niwe abantu bakomeye bakomeye ntabwo bakoraho uko yiboneye. Ati umuntu muto we. Yari nkanjye basimbukana. Ntabwo abantu bumva ariko burya iyo umuntu umwe yumvise nimba wumvise Imana ishimwe. Urakoze cyane. Urumva rativa. Noneho ngo hariho ikibazo cyitwa amagare. Ngira ngo amagare tuza kuza kuyashakira umwanya. Ejo nahamagaye umuvugizi wa polisi ishami ryo mu muhanda kugira ngo mutumire aze dusobanure ibya zebra cross dusobanure n'iby'aya magare. Ariko ubwo n'umuvugizi wa polisi mushyashya uje nawe buriya buri muntu abafite. Oye ikindi. Buri muntu abafite. Nawe ari muri tuba. Yego. Jonathan. Karame. Jonathan. Uraho neza. Duherukana kera cyane banyita Jacques. Oya witwa Jacques nitwa Jacques bakwita buriya bakubeshyira. Ndabona agiye nitwa Jacques. Aha banyita buriya ntabwo ari byo nitwa Jacques. Yego Jacques. Nagusuhuzaga bwa mbere twarabanye. Ati nagusuhuzaga twarabanye. Jacques werereye hehe? Mereye Nyamata. Urankurikiye kuri televiziyo se? Urankurikiye kuri televiziyo? Cyane ndakureba cyane. Urakoze cyane. Ndagukurikiye nakwibutsa ko twabanye n'umuhanzi w'Eugene. Ari umuhanzi wawe kese yitwaga Ipesa. Nakubonye kabisa nahise nkwibuka. Nakwibutse kabisa. Ok Jona. Jacques ndaza kumuhamagara. Nganyibukije ahantu hakomeye cyane. Ubwo rero ni ukuvuga ngo Latifa muriya isi nigusiga uzinogereze kuko hari abandi ukeneye kugusiga. Abantu muri paki barya imitungo ya leta uzaguramo imodoka n'ubundi ba bantu bashonje bazayimena. Uzubakamo inzu n'ubundi ba bantu bagombye kuba ayo mafaranga yagenewe n'ubundi ntibayabone bazayimena. Uzabyara abantu bajyane ku ishuri n'ubundi bya biswikiri bizabatera ibyuma kuko barashonje we urahazi. Ibyiza ni uko twazamukira icyarimwe twese abashonje bakazamuka abakire bakazamura abashonje. Ariko uraza kujya muri paki rye miliyari imwe n'igice yagombaga gufasha abaturage. Urumva nyine igihugu bamwe bari kucyubaka abandi bari kukiri nawe ukagisonga abarimo imbere ni babandi bavuga ngo inzovu ebyiri ngo zirwaniye ngo ubwatsi burahagorerwa umuturage arimo ararira igare bararifashe itente bararijyanye undi nawe yicaranye miliyoni 37 za buri irengero ndi yari miliyari 42 urumva mu kizu cyasenyutse kiri aho ngaho cy'igihugu. John katwe tugiye hari cyo gukora inkuru nayo nishimiye kuri televiziyo imwe bavuze ngo abaturage batangiye kubaha ibishanga batanye no kuba ibisigara bya leta ngo abihinge numva banyumvise
birimo biraza ejo ndimo ndasoma iyo inkuru n'ubundi batangaje imibare ikintu hari byazamutse n'ibyamanutse yego bageze kubijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi bavuga batahaho rwose ibiciro byamanutse ku mpamvu n'ubundi duhora tuvuga ariko baravuga bati turimo none kwiga cyangwa turafata ingamba z'uburyo abantu bakongera gukora ubuhinzi niyo bumwe bavuga ngo nimwe buciriritse sibyo ariko bukemerwa bugakora bukemerwa bugahabwa umwanya kugira ngo na wa wundi uvuga ati akarima k'igikoni gashoboka wakatunga abantu batatu kabe kakorwa izo fumbire zongere zizanwe hongere hazeho na gahunda yo kuvuga ngo bagiye kongera gushishikariza abantu kugumwa avuga ati iterambere ryaraje abantu bava mu buhinzi buri nshuro iterambere ntabwo rimo riradutunga nk'uko ubuhinzi bwadutunga hariya ntibuka iburengerazuba baranduraga imboga z'abanyarwanda z'abaturage bagira ngo bahinge nk'ibigori nose ubundi kawungira duhagije ariko ayo mashu n'ubundi kuko ari ibihingwa ngandura rugo bigenda vuba kandi bidakenera ya procedure yo kubitunganya mu buryo ishu n'uyirandura urajyana ku isoko nuha n'umuturanyi arahita ateka ikigori rega abaturage bamenye ubwenge buriya abaturage basigaye basesengura no kurusha abanyamakuru hari uwambwiye ati buriya ari uguhinga ibigori kugira ngo urwo ruganda rwa Bralirwa rubone ibyo rukoresha yego ariko twese ntabwo tunywa inzoga yego hari ibyo bya chiaside bikora kugira ngo runaka yibonere amafaranga n'umuryango ariko ayo mafaranga ntabwo tuyabonaho twese ubwo rero twagombye guhinga nimba ari amateke tukayahinga abantu tukongera tukabyibuha tukongera tugasa neza nimba ari izo mboga zizi bahinze mu gishangara n'ugende umushyize isoni zirandure kuko ibyo bigori twese ntabwo tubirya hari uduce twagombye guhingamo ibyo bigori byihutirwa uhinze ikigori ujya kugitunganya mu kawunga iboneke urumva wa wundi w'inyanya n'amashu n'imboga aramaze gusarura kangahe aramaze gusarura inshuro zingahe kandi bigikenewe ni ukugira gute ni ukuramira twibabaza abanyarwanda dushaka ibyo tubabungabunga kuko iyo utangiye kubabaza abanyarwanda nyagasa na baraza akavuga ati oya bibaza abana narimye bibaza abana b'imana akagukubita ku maboko akavuga ati oya oya wigumeze ubabaza abana b'imana ukuvuga rero ngo abategetsi nyabo nimo ukagira imana abantu bajya muri paki abantu bahamagarwa muri paki menya ko ibyo urya ari by'abanyarwanda menya ko ibyo urya ari byo biri gutuma ngo abantu bagwingira menya ibyo urya ko ari byo abantu biri gutuma abantu basara n'ibyo uri kwangiza uribaza nk'ubu turi kuvuga ikijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi wenda bwakabaye buzamuka ushize muzi iriya miliyari imwe yonyine imwe iyo nzu ufashe ziriya miliyari 42 zaguze iriya nzu njye sinabonaho amafaranga make turi miliyoni zingahe ubwo abantu turi miliyoni zingahe 16 mfata miliyari 42 ugabanye 15 miliyoni 16 amafaranga twayabonamo amafaranga nanjye nabonaho aho ni hamwe turongeraho nkabikaho n'utundi ugasagurira n'amasoko nanjye nkajya gushaka ibisupu supu di abenshi barya bagiye kujya gushaka ibisupu supu na kwa kundi gutya nyine ibisupu supu reka dutubikire abadutumye tugaruke mu kanya dusoza n'ikiganiro BTN Morning Live wowe ntujye kure twigendera Tifa tugarutse mu gace kacu turagarutse abantu bari kuri urugerengero wambwiye ati ngiye ujye uratari ni inkiza mfite amakuru y'uko hari abantu barimo barabura impubwire bo Jeremia yakoze inkuru hari umwana bashyize kuri bamushakisha ku mbuga nkoranyambaga mu minsi yashize hari amakuru nahawe za kabuga ko ari umugore nawe wafashwe ngo w'umukire ni amakuru ariko acyaracyara aho ngaho n'umuntu anyarukiraga mesaje aha ngaha noneho ngo baza kwandikira umugabo tugomba kuduha amafaranga menshi kugira ngo tukurangire babyita mu cyongereza ni ransom ni amafaranga utanga kugira ngo icyo cyangwa se uwo batwaye umubone agaruke kuba urishyura umwana ngira ngo yanyuze ku mbuga nkoranyambaga igihe runaka utagomba kurenza noneho ibi bintu byadutse by'uko abantu baburi kurengera uyu mwana we ngo bamuvanye mu rugo iwabo narimo ndi kwandika ku rubuga rw'umurenge tubanaho n'abandi kwa bwati abantu bose bitonde noneho umukomanda umwe arambwira ati buriya nta nubwo ari abana gusa n'abantu bakuru bitonde umuntu ashobora gushima utakujyana mu kizu akagufungiramo telefone akayikwambura ariko ibyo nabyo ni ibindi biragenda bifata intera ni gute ufata umuntu ariko n'inzego nabonye zifata umuntu zikamujyana ntanavugire kuri telefone bose si ugushimuta zo uramfashe kuko urimo urakekaho icyaha kandi icyaha ukekaho ni icyaha gisanzwe wenda gisinzi ariko uramfashe muri za modoka z'umukara kubisemo nk'unyibye hari aho simo gushimuta wa ukaburagiye kuko itegeko ryemerera umuntu ko yimufashe
amenyesha umuryango wa Tusinda telefone imwe yemenyesha umuntu umwe wo mu muryango cyangwa se uwo yiyumvamo akambwira ati ndagiye kuko icyo babikorera nawe ishyire mu mwanya we kuko nimba afite umuryango uraza guhangayika si yagihe se nimba afite nkuri ikiganiro nk'igingi sinze kuboneka muri kuri televiziyo no mu rugo ndari biraza gutuma spekulasiyo ibaho ye bamushimuse kubera ibiganiro akora yesi giwe nini kubera iki se utumiye spekulasiyo wamfashe amara kumfata turagufashe reba muri telefone yabamagara ati vumbwa ati ubu ndagiye inzego z'umutekano ziramfashe zinjanye nyamirambo abari wo muza kwindi bisobanuro murantanga hanga eh bamfashe nyine ngomba kujya kwisobanura iwenda aho ni ku ruhande rumwe rwenda rw'abashinzwe umutekano ariko mu gitondo urabyutse uje mu kazi umwana bamutumye kuzana amavuta ku muhanda aragiye wa ntagarutse none uje guhamagarwa n'umuntu arakubwiye ngo ngewe ndashaka ikintu runaka cyangwa se ndashaka amafaranga kugira ngo hako hakabaho no ejo nene mo ndaganira na ninde twaganiraga ni Paola ndarambwira ati hongiye kubaho gahunda hongiye kuba ikintu cyo kuba abana bari kuburirwa irengero abana batoya bitatu abana bakaburirwa irengero umwana ukamubura icyumweru ukaza kumubona cyangwa se ntunamubone ugahangayika hari umwe twakoze ahangaha ebyiri eshatu z'abarangishaga abana babo bamwe bakaboneka abandi ntibaboneke ugasanga rero hari ikintu gitera abantu ubwoba iyo umubyeyi abuze umwana ukumva undi mubyeyi abuze umwana ukumva undi mubyeyi abuze umwana kandi nta mwana ukura imbere y'umubyeyi we byanze bikunze na gutyo tungana turi abakecuru n'abasaza umubyeyi yakubuze aravuga ati umwana wanjye yabuze umwana wanjye yaburiwe irengero reka dusabe na Jeff aduhe inkuru ya Jeremy dukurikire hanyuma tugaruke mu kanya nyabona murinda abantu Ndatsikira Oswaldi umuturage utuye mu kagari ka Katabaro mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge avuga ko hashize iminsi ngo abuze umwana w'umukobwa ufite imyaka 18 nk'uko abitangaza nitwa Ndatsikira Oswaldi ntuye mu mudugudu w'ubusabane kagari ka Katabaro mu murenge wa Kimisagara karere ka Nyarugenge tumaze iminsi twabuze umwana witwa Shimwa Darilene asanzwe afite uburwayi bwo mu mutwe yavuye mu rugo nko mu masambi za mu gitondo agenda yerekeza Nyabugogo kuvuga ntabwo twongeye kumubona afite imyaka 18 yagiye yambaye agakanzu k'umweru ubu ngubu twatanze amatangazo nyuma muri mikoro arazenguruka hose no kuri radio ya gare mu mujyi mu kagari ka Nyabugogo akomeza yifuza ko wagize ubona uyu mwana haba ari ku mashusho ngo yamuhamagara kuri nomero zikurikira twose twarahebye yahamagara kuri nomero yanjye ariyo 078-688-1621 uyu mwana w'umukobwa ufite imyaka 18 y'amavuko ngo ubusanzwe asanzwe afite uburwayi bwo mu mutwe bityo ngo iyo barangaye gatoya ahita abacika nge ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali bonetsera ngira ngo tuzaza kuza kubaza Jeremy yongera tubarize umubyeyi n'umwana w'umukobwa w'imyaka 18 ni mukuru agiye yambaye agakanzu k'umweru ni mukuru mubyira ona ko ahangayitse asanga hari umusore wa ukingira ndagusabye ayi nimba afite imyaka 18 oya nta telefone se yagiraga oya ariko kandi umugore ngo bafashe za kabuga n'umuntu ampaga amakuru bamujyana mu nzu ngo amukingiramo ngo baza kumusanga mu bamuhaga twaji bamuhaga utuji ngo yari kumwe nimba n'umukozi we bacuruza mu iduka bashaka kubakora nk'amafaranga babajyaniye rimwe ni nk'uwanyana nawe bakatujyanira rimwe papa akadukuraho telefone icyo koze cyahaga aya pake yose bayatanga ni ukuvuga ngo dufite Jonathan na Tifa imbundi turamufite kandi bari ahantu hatazi ni bazima dushyira amasamaki aha cyangwa ni muduha tubarangira aho mujya kubareba habaho rero iki ibintu bibiri muri iyi nkuru icyo numvishe cyo ashobora kuba yajyanywe n'abantu cyangwa se nawe ubwe yarisanze ari ahantu atazi niba numvishe neza afite ikibazo cyo mu mutwe uyu mwana w'umukobwa birashoboka urumva rero ko hari igihe umwana agenda akagenda akaza kwisanga aratazi natwe icyo turi bakuru hari igihe ushobora kugira ikibazo ukaba wakwisanga ahantu utazi kwiadapta bikanga hakabaho n'uwagushimuta hari umwana w'umukobwa mukuru w'imyaka 18 turamwita mukuru ariko buriya umuhemukira ntabwo ababona ko ari mukuru ababona ari umwana nyine n'ubundi bitewe n'icyo ashaka cyo kumukoresha cyangwa se naho amusanze abenshi mubajyana gukoresha gukora imirimo yo mu rugo ufite gusanga ari muri Kigali cyangwa se atakiri muri Kigali ariko ibi ngibi byo
nagari ikintu umuntu yavuga ngo nukukirebera aho ngaho bikarangira nari nayo impamvu tuba dukoze n'ubwo buvugizi kugira ngo n'uwamubona ashobora kuza kuri BTN ashobora kuba azi n'iwabo akaba yamuzana tukugeze dukora inkuru nyinshi harimo n'ababyeyi bakuze abakecuru bakuru bagiye bisanga bari ahantu batazi bakaza kuza kunyura kugira ngo abandi bo ku gisozi ngo ngiye guhura n'umuryango we ukisanga nyine umuntu yagize ikibazo ushobora no kurwara hari ukuntu byuko wumva utameze neza bikaza kuza kurangira nyine utazi ahantu uri ukaba wagira ikibazo cyo kuvuga ati waburiwe irengero ubifata dore ngo uyu undi mwana wari waburiwe irengero yitwa uyu mwana yitwa Ganza Berke yego Odari afite imyaka 10 uyu munsi tariki ya 15 z'ukwa 2023 umuntu utazwi yamusanze mu mudugudu wa Rwampara kagari ka Mumena murenge wa Nyamirambo akarere ka Nyarugenge amubeshya ko nyina amutumye ndetse yaka n'umukozi telefone none rituzaho yamujyanye kandi we telefone yayikuyeho waundi amushimuse wamubona yaduhamagara kuri iyi nimero yari yanditswe aha ngaha cyangwa iyi ngiyi murakoze mutangiye amakuru ku mbuga mufite ubwo hari kwa gatanu w'icyumweru gishize n'ubwo tariki 15 hano yahise yandika ubundi butumwa amaze kumubona ati abagerageje kudufasha kudusengera no gukwirakwiza ku mbuga nkoranyambaga ubutumwa burangisha mwakoze Imana ibahe umugisha ahubwo mudufashe gushima Imana kuko umwana arabonetse bari bamutwaye mu gitondo bamujyanaho atazi bamusigayo ubu nibwo ageze mu rugo ubwo ni kuri uwo munsi nyine bukeye bwaho ni ukuvuga rero ngo iyo ufite attention ibi bintu najyaga myumva mu bihugu byo hanze aho hanze birakora cyane rero myumva mu bazungu bakaza agashimuta umwana wagwamagara ati shyira ibidorari ahangaha wowe umwana umujyana ku ishuri kumwe ya saa tanu na mirongo ine n'itanu abana basohotse ku ishuri mu modoka shyira ibidorari ahangaha afite nimero yawe afite amafoto ya wa mwana namukwega amubwira ati urayuhereza cyangwa se dukora ikindi gikurikiyeho kandi amafaranga ukayohereza da kuko umwana nta kintu cyamusaba urayohereza kuko nta kintu cyaruta umwana mbonye inkuru nayo ya nkuru ya ngango ya Rusizi iri kugira impuru za ngo y'ababyeyi bashingira abana babo ku bagabo babasambanyije kandi bakiri bato urumva n'ikibazo ni ukuvuga rero ngo mwino minsi ibintu birakomeye nta nubwo ari gutera ubwoba ujye ureba umuntu mubone mwundi muntu wundi yego nubwo muri guseka nubwo muri kugera gute mugende nk'abanyabwenge kuko iminsi ni mibi wizi kudashobora kumpa rifuti ntakuzi ngo ntware n'imyaka mfite ubuntu ngana gutya kwa kuri imodoka ihagarara ngo ujyamo ngutware sinta munyamakuru wabuze witwa Constantin ukora kuri TV1 Constantin tuyishimiye Constantin yarabuze yagenze gute Constantin imodoka ya Vigo yaraje ngumupakizamo hariya Nyabugogo ntabwo yongeye kuboneka kuva uwo munsi kugeza magingo zikinga niki amahinga Constantin akora kuri TV1 ntabwo umuzi iryo zina ndumva ndiza ariko cyo kuba yaragiye se ba Constantin maze imyaka ingahe yaburi wirengero nuvuga rero ngo iyo umuntu ubundi ahagaze ati tujye nkujyana arakujyana wundi Ndimo ndakwimanukira nitaye n'amaguru hano hepfo. Nuko nse naba mfite amafaranga. Ubuyafite. Banyafite. Kandi bashaka kujya urangyana aho ubundi. Iyo ushaka gutega nitegera kamuto nkagenda. Kakamburuka kampirika nkagenda. Urahagarara. Ndi kaguhe mukira bakagubaka. Ya muto buryo ntabwo si kenshi gusa yanjyana hehe naje navuze induru. Ni naje navuze induru cyeka ni. Reka ari mu gicuku. Hari aho bibabinda. Ari mu gicuku. Ariko araza kumwira ngo imodoka irahagaze. Nk'ibi bikire bito biba biri kurya imitungo y'abaturage nk'ibi biri by'ubutaka bw'abaturage gishobora kugukubitamo kigaragara kujugunya muri Nyabarongo mu mazi iyo ngiyo yiriye mpamvu saa kumi n'imwe imana ibere mu rugo uraza kunyara mu modokari yawe njye sinkunda imodokari ukunda iki jana iyo ushaka imodokari njye nari umuhungu wanjye papi nawe ubwo ati ntwara njyana umunyera njyana nawe ugafata Eric cyangwa afata umuhungu wanjye Eric nawe ubwo ati njyana njyana Nuko uraza guhagarika imodoka abantu benshi ngo nakuzamuka hariya bibibi ntabwo najya mu modoka yawe buryo reka narabonye Constantin uburyo yagiye ibaze ega yuri umunyamakuru hari ibintu ugomba kugira amakenga se no kumbeshya ngo urankunda bugenda kureba nkabona uri kumbeshya unkunda kukumbona kuri televiziyo ariko mu by'ukuri ntahandi twahuriye wenda ni ibiganiro byanjye nta kindi kintu nkundira none yuri umugore ukambwira ngo urankunda nakubwira ngo sindi mwiza menya ko nari mwiza gusa reka dutahe kuko nitwe duha abantu
nitwe twihabantu uburenganzira ariko munavuga ngo arugukuntu ahubwo ngo urakoze ntushyire ibindi bintu bindi kamushaka iki ubwo rero ngo ababyeyi n'umuntu yaramwe mu police atirega ntabwo arababyeyi gusa n'abantu bakuru bigo barabatwara iri fo feratanse nimba twamaze kubona ko umuntu yakoraga abantu mwimpyiko akababaga akabavana mwimpyiko abana akabateka efeke byari yabo kandi noneho nabwo tujye tumenya nimba ugiye utange aka message ati ndagiye uziko ari abagore b'inyabyaha mubwira ati ngwino nkuririmbishe agasohoka no mu rugo yambaye n'igitenge gusa nta n'ikariso yambaye muri rogi bugese bagukuye mwimpyiko kasi guzima nyine kuko umuntu wakinoje uje umureba mubone mundi wundi umuntu wakinoje arahinduka kandi imana nidahinduka umuntu wakinoje uje umureba murebe mundi wundi wowe uvuye mu rugo baraguhamagaye ngwino tubonane hadutse abantu bakora abantu mwimpyiko ugishobora kugera akagutera fenerega akagusinziriza uko muri rogi n'ukwishyura wamara kwishyura akagukora mwimpyiko agasiga kugusiga ngo akigendera akagendaho bakaza kugira umuntu arabyuka bakaza gusanga ni ibaze bacumbikiye umuntu bakamugira gutyo wewe muri rogi wabikizwa niki bagubikira bavuga ko ari wabikoze kuko iyo ugiye gusaba rogi urakinga n'urufunguzo rwa hajya cyaje bararuduhaye twararugendanaga twararusigaga twararusigaga kugira badusasire ubundi baruzakoramo isuku rurabasigira none hari urujyana akavuga ati nyina rujyana afite nk'ibifaranga byinshi ntabwo byemewe oya iyo wakodesha iyi minsi ingahe itatu na hoteli ntiwemere kurutwara uyivuga na guest house uba muri hoteli ikomeye urufunguzo rusiga kuri reception oya ariko uragaruka se ufata munsi y'iminsi itatu iminsi itanu nasi mw'ifaranga byanjye amafaranga yawe urayavunyije niyo mpamvu uba yakwibye utayavuze oya izo ni hoteli zikomeye ariko hano hepfo nyine ndi kukubwira amategeko bariya babyica mu mategeko nyine ya hoteli hano hepfo hadutuye ujya gufata rogi ukaririmbisha barashaka urufunguzo ukarujyana nyine hari ikintu kiba ni nayo mpamvu bigaruka kuri wa muntu nyiri ya rogi utagira amakenga ariko avuga uti njyewe mfitemo ibikoresho by'agaciro harimo igihumbi cy'idolari harimo telefone harimo ukajya kubyanisha kuri resebusiyo kugira ngo none se uzi kubishyiramo aho ngaho utavuze wa mukobwa cyangwa wa mugabo wagusuyemo akakwiba kutabibwiye hoteli ukirengera ingaruka ariko ibivunyishije n'urufunguzo ukajya kuri resebusiyo hari umuntu wambwiye ngo akunda kuririmbishiriza muri ntuza muri rogi ngo yagiyemo kwa abakobwa ari amabanda agenda akabitsa amafaranga nubyumva se abanza akayabitsa yego ariko wabwiye nyiri hoteli cyangwa se iyo guest house ukavuga uti ninjiranye ibintu ibi n'ibi ariko ibaze nk'umugabo wawe ucitse umugabo wawe bakaguhamagara ati kuya niyimbishe ukaza utarwambaye bakakubaga bakakuvanamo impyiko arambwiye ngo ngo mwagiye kuri rogi mubyemeye ku karubanda twarajyanye ntuzi twajyanye ntitwaraye ntuzi twari twajyanye inzu twari twajyanye inzu se reka dutahe rero ni umusheri wawe se ntacyo utazankorerwa nyine nawe nyine barambenze karaba yakubiye ingasi ubundi namugusebye ntabwo namugusebye ibyo wakoze birahagije rekera aho ngaho wavugaho ndakwinginze ntabwo twari twajyanye inzu twagomba kurara ahantu kandi twari twajyanye iwacu kamima ibyo twavugaga rero ku bijyanye no ku bantu ku buryo bw'irengero bishobora kuba mu nzira imwe cyangwa se iyindi ariko abantu bagomba kwirinda kariya kantu ukamubaje ko kuvuga ngo wenda ngo ushobora kuba watwara urufunguzo n'iki icyakubaho n'ubundi cyakubaho warujyanye icyakubaho n'ubundi warusize gusa iyo ugiye kurara ahantu nk'aho ngaho uba ugomba kumenyesha biri no mu nshingano zabo mu byo baba bagomba n'ubundi kumenya wowe ufite iyo ubihishe n'ubundi niwe bigiraho ingaruka mu gihe ubuze ibyawe imitungo yawe utabwiye hoteli cyangwa se guest house barayemo ni amakenga nimba ufite n'abana ifuvira atansiyo ko umuntu aza kuza mu gipangu uko yiboneye buriya undi mu rugo nta muntu ujya winjira mu gipangu uko yiboneye niyo ugiye kumesera abantu bawe bwabuze kumara iki hano nje kumesera abantu bamesera n'urangiza uhita usohoka ugende kuko burya nta muntu ukwiba atabanje kurunguruka oya ubundi umuntu akwiba kuza yabanje kurunguruka ati dore televiziyo bayishyira disi bayishyira ku gasitande kayo ngiye hari n'igihe aza nimugoroba nashyizeho amarido n'ubwogaro nyuma y'urugi akamenya televiziyo yanjye iherereye biba byoroshye burya umuntu ukwiba burya umuntu ushobora kuguhemukira urabona ko uyu nguyu waje kujyana uyu mwana asomye iri tangazo yabanje aramubwira ngo mama ari kumushaka bivuge ko yari azi ko nyina adahari yego afite amakuru avuga ngo mama wawe arantumye ujya mu nzu unzanire ipasi iyi niyo n'ikigaragara ukuntu bakwiba ahubwo atari ko akazana n'umufuka w'umuceri ashaka kwiba nka televiziyo yagura nka miliyoni
ati bampaye umufuka w'umuceri nguza nanga atari kumwe na televiziyo ngo arakano kwa wabona ikintu azanye ukamuha ikirenze kandi umwana uramurenganya yari njye avuga ati genda umpa amafaranga ukukabati kameza abizi uko mujya muyazaga ukabati kumeza urumva ngaye nguko rero uyu munsi ni kwa gatatu tugiye kwanzika n'ubundi mu kiganiro ibivugwa mu cyumweru mukanya ntuze kuvaho n'ubundi no gusesenguzi bwa Eric Jonathan na Ndahiro Valence Papi mukanya turi gucacambwa n'ubundi tuze kujya kuri ya televiziyo yawe ubwo rero BTN Morning Live yo ni ku munsi wejo ndetse n'ibiganiro bya televiziyo nko warubivuze Jonathan irakomeza nanabararikira kurikira amakuru yacu saa 6 saa 12 ndetse na saa 3 tunakubwira ko ejo abanyeshuri bazatangira kugenda bajya ku ishuri tubibutsa yuko abazagenda ku munsi wejo ubwo bazaguruka harikongera ngo yereka abagomba guhagurukira kuri stade ya Pele Stadium Nyamirambo yumenyere nka stade regionale ntabwo biriho bazahagurukira kuri stade ya yereka nyirango ntabwo bazagenda ku munsi wejo hari umunsi wawe ejo tuzabasubiramo uburyo itangaza bazatangira kugenda ejo se kwa kane ejo no kwa kane ubwo bazatangira kujya ku ishuri kugira ngo bazagere ku wa mbere none ukuntu bazagenda n'abazagenda ibyo bigo n'undi bizatangira kwakira abana turasaba n'ababyeyi korohereza abana kugira ngo babashe kuba bajya ku ishuri reka rero tubasezere gahunda ni ku munsi w'ejo nka Morning Live ariko ibiganiro bya BTN TV byo birakomeza ndabashimira cyane kuko twabanye Jonah wakoze nawe wakoze mugire ibihe byiza.